ari imiko nange urumva imana itimindura izina mita mbama mama pastel haleluya imana ishimwe cyane imana ni nziza mukozi w'umuhanga ni imana ikura ku cyafu imana ihindura amateka urumva muri bwa buzima butari bufite ishusho nabayemo urumva urwego imana ingeshejemo iyi imana yacu fidele ntireba amashuri ntireba imiryango imana ishimwe ntinavuga ngo abazi imana yabo abo bazakomera nibamara gukomera bakora ibyo ubutware nibwo rero rimwe riraza kumbwira kwa nkunda okay asaba urukundo ndirengagiza reka mbwire abantu nibazajya bananyumva nagahite bihuta wijijishaga mu bikize kandi nawe hari makano wumva ahubwo yorose oya fideli nta mpamvu imana nigutabara jya ubigenda mu bihagararemo neza ntukerekane ko nawe nusonza uko wari kwijijisha agahita ajya kubwira undi oya urumva simbizi ko nanjye byagenze narasenze fideli nashatse imana kandi narayibonye bamatarasifere yo kujya I Kanombe ariko umudogiteri umwe arambwira ngo ariko arambwira ngo ufite ubushobozi bungana gute mubwira uwo ndi we arambwira ngo ariko uno mwana iba ari ufite amafamiye mwakamujyanye muri Afurika y'Epfo fideli Afurika y'Epfo nabonaga nta bushobozi aleluya iyo ngeze aho ngaho numva ishimwe ribyibushye mu buzima bwanjye bamatasifire yo kujya I Kanombe kugira ngo bazamujyane indera hahandi yasebeye hahandi yatambukaga akavuga ati ni mwanuri imyenda wa mujura araje icyo dukundira imana yacu haleluya ni imana ihindura ibyanze guhinduka amen hanyuma umuntu umwe namubwira ati ariko buriya uriya muyayu uramushaka azakumarira iki ariko warabiceceka ariko fideli nareba muri icyo gihe muri abo bakora ubukwe urumva nari ntangiye kumenya ko ndi fiance we akazi yanjyana mu bukwe bagenzi be bakoze ubukwe tukajyana se ko numva wari ufite ubwoba waramukundaga yaguhaga kiya nyine cyabya bya bindi by'abavuga butumwa n'abanyamasengesho bya Yesu azaza gusa oya fideli yarankundaga ariko kubera ubuzima nge numvaga ndimo na nazakarande zituma umuntu hari uko imana abona ugatuma wifata ukavuga ngo ariko imana yabikora urumva mu by'ukuri ubuzima aho nari narakuriye ninjiye muri Yesu aravuze urumva imana irimo iragenda ihindura amateka kwiyakira biragoranye yego kwiyakira biragoranye byari ibintu bikomeye cyane ikibagabaga narasaze nsa nkaho ndwaraturuma ndasenga abantu bakabona ko nabaye umusazi nkashaka imana nkajya kwa masasu muri abutayu ngashaka imana ngenyine fideli nashatse imana ndayibona iyi imana tubwira abantu iriho iyi imana tubwira abantu irakiza iyi imana tubwira abantu iratabara hanyuma nibwo Shalom shalom shuti za sinai by'umwihariko ufunga iki kiganiro turagusuje mu izina rya Yesu twizere ko umeze neza icyo nicyo cyifuzo cyacu cya buri munsi ko abantu bacu baba bameze neza hari igihe utaba umeze neza kubwo impamvu imwe cyangwa indi ariko turifuza ko wamera neza kandi turasenga Imana kugira ngo igushyire mu mahoro umere neza cyane abantu bari mu Rwanda turabasuje mu izina rya Yesu bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda abasha kumva ururimi tuvuga mwese turabasuje twizere ko mumeze neza rwose kandi Imana ikomeje kubashyigikira iyi ni Sinai niba utarakanda subscribe bikore kandi kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu ubone ko hari ikiganiro gishya kigezeho ikindi kandi kugisangiza abandi nabyo aba ari byiza kugira ngo babashe kunguka mu buryo bumwe cyangwa se ubundi njye nitwa Fidele Gatabazi uyu munsi dufite umugisha udasanzwe kuba dufite uyu mubyeyi mwiza muri kubona turakwishimiye mama urakoze cyane umeze neza turashimiye imana turakwakiriye kuri Sinai amen hari agakorasi bajyaga babana ngo mubogereze ibirenge n'utundi twinshi abarokore bagira hano kuri kamera hari umugabo witwa Bahati niwe uzi gutera ayo makorasi ubutaha nuza za gutera ako gakorasi urakoze cyane yabikoze imana ndamushimiye yabikoze yanatambye rwose yarihuta umeze neza ndabandashima imana turishimye kukwakira wabonye ko Sinai ni umusozi utererana muremure nyine ariko ndawuminutse urawuminutse na gasiporo umuntu bari gukora ariko imana ishimwe ko uhari turagushimiye ko waje
Amen. Wambaye neza urasa neza. Urakoze cyane. Reka dutangire dusenga Imana kugira ngo dukomeze ikiganiro karibu no gusenga. Turagushimye nshuti yabera, tuguhaye icyubahiro, tugushimiye kugira neza kwawe gukomeye. Uyu munsi twatuye ijambo rikomeye mu kanwa kacu tuvuga ngo amavi yose nagupfukama indimi zaturekura uwera. Uri umugabo w'ikirenga ushoboye byose, uri umwami w'amahoro turagushimiye. Tugushimiye umugambi wawe mwiza udufiteho, tugushimiye kuri kumwe natwe, dusenze uyu mwanya mwiza watugeneye nyakubahwa Imana kuri kumwe natwe ntabwo tubishidikanya, dusengeye mwami uyu mwanya tugiye kujyamo ikiganiro tugiye kugirana. Nyemerera kuko tugiye kuvuga ibyawe kandi unyemerera imbuto tugiye gutera mwami izagira umusaruro izere Yesu mwene Dawidi uzumva iki kiganiro arushya zaruhuke kandi inzira mwami Imana zitarizere zizaboneke urakoze kugiye kubana natwe tugwaye karibu nikaze muri byose mu izina ry'umwami wacu Yesu amen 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 turagiye turakwakiriye amen tugiye kuvuga imirimo y'Imana Imana ishobora gukura umuntu mu bintu runaka ikamugeza handi hano Imana itanga ubuzima bushya muri Kristo Imana ikura umuntu mu byaha Imana yunamura umuntu akunamuka Imana ikesha umuntu agasa nk'uko usa Amen Hallelujah Hallelujah niyo Imana tujye kuvuga muratangira mwibwira abantu badukurikije ya Imana ibaho umugisha mbere ya byose ishimiye Imana kwishobora byose Imana ihuza abantu batari kuzahura kandi nkunda kuvuga ngo Imana ifata ibidafite ishusho kabi ishusho ndashima rero kubwo kugera hano kuri Sinai TV Imana ibaho umugisha kandi ishimye Imana yo yabagiriye abashyize mu mutima kugira icyizere Yero ndabishimiye. Amen. Muri ya nkunda kuvuga ngo umuntu ushima Imana ikunda amashimwe. Yego. Rero niba Imana ikunda amashimwe n'umuntu yumushimye nawe arishimye. Yego. Rero Imana ibaho umugisha kandi tubihaye agaciro kuko kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo. Amen. Nitwa Mukamutesi Atanazi. Ndi umudamu. Mfite umugabo n'abana batandatu. Abahungu batatu n'abakobwa batatu. Wow, Imana ishimwe cyane. Atanazi bakunda kwita Mama Debora ngiye niko mwita. Yego. Nta kibazo rwose. Ndaza gukomeza gukoresha izina rya Mama Debora rizere ko nta kibazo. Nta kibazo rwose. Yego. Turakwishimiye cyane. Ntabwo umuntu yamenya ko ufite abo bana batandatu, umuntu yabona ukiri muto uri nk'umugeni. Buriya Imana icyo nabonye cyo ni kunyuranya amaboko kandi Imana mu mana bwayo ni kwitanga ikinyuranyo rero nanjye ari genje ndeba abana banjye barimo batamba nkaho ngaho njye nkunda kubareba cyane cyane mu gitondo niho umwana bwayo buza yumve nkano kwiherana n'Imana ndimo mbatunganya bajye kujya ku ishuri bose barimo biborosa higa abana bane ariko wenda inagiye abato baba bababyutse iyo barimo biborosa mpita mbona ubumana bwayo cyangwa nabone barimo barya cyangwa barimo batamba nkumva shimye Imana rero hari ibintu Imana ikora bikagwa kugira ngo uhore uyiha amashimwe Imana ikunda amashimwe kandi ibikundi kubwa imirimo iba yakoze rero ndashimye Imana umuntu yashobora kwibaza niba umukuru afite imyaka ingahe umukuru afite imyaka 12 12 ushakora shatse ukiri muto yego Imana yangiriye neza mu byo nenerese by'Imana n'ukuri yarabikose yarabikose kandi ndayishimira Imana ishimwe cyane aha tujye kwinjira rero aho ngaho duhereye ku buhamya bivuga ngo Mama Debora ni umukobwa uvuka mu muryango umeze gute duhishishe yiwanyu kero ko ntari hameze umenye ubwenge Imana ibaho umugisha ndahera kuvuga ngo nabaye mu buzima budasa nkaho ufite ishusho ariko maze kumenya Kristo ibushusho ndi umukobwa uvukana n'abana babiri ndi furi wacu mvukariya ku Gikongoro bavuga ndumva nta kibazo hari yahose muri komine Karaba Karama superfecture yahoze ari Karaba hariya ku Gikongoro hanyuma mvuka ndi umwana w'imfura nk'uko nabivuze mvuka ku babyeyi babiri hanyuma igihe cyarageze ngeze ku myaka 7 papa yitaba Imana arapfa biba ngombwa ko arangiza urugendo rwa hano mu isi mama aradukomezanya twakiri batuye ndererwa na murumuna wanjye wundi hanyuma ngeze ku myaka 12 nabwo biba ngombwa ko mva mu biganza bya mama ntabwo yabashije kundera njya mu bindi biganza by'abantu batandukanye ariko ndashima Imana kuri ibyo byose biganza byiza bya mbere byiza byagenze gute rero kugira ngo utandukane na mama ya mama yashatse undi mutware kuko yapfaka ari mutoya mama bajya ambwira ko yashatse afite imyaka 18 numva nta myaka myinshi yabanye na papa hanyuma byo bangagombwa ko agomba kubaka ariko aho mbere gatuya ntiyubaka ashakana n'umugabo iwacu birangije bangombwa ko uwo mugabo yavukaga Inyanza
biba ngombwa ko bamufunga afunga imyaka 10 ariko nyimara kurangiza kwiga narangije kwiga wa gatandatu urumva ntago nigeze inkomeza kwiga hanyuma yenda suko ntari mbuze ubwenge gashobora ko ari no kwiga n'imyuga buri kintu cyose cyo umuntu wese yakiga yakiga yego yego mama rero nibwo yakomeje urugendo mbona ntago biri bushoboke azana abandi bana b'uwo mugabo nawe aza kubarya kuko yari amukunze urukundo ni ikintu gikomeye cyane ntawo bari babyaranye oya ntago bari batarabyarana hanyuma birangiye mama azana abandi bana biba ngombwa buriya abana batavukana batariranywe hamwe ntago biba byoroshye kugira ngo babane genda ngo ngo bana bari bakuru bari bakuru barabahungu bageze muri batatu n'abahungu n'abakobwa babiri batwari benshi mu muryango kandi ubuzima bwari bugoye kubera ko mama papa yapfuye ari abahinzi mama nakomeza umwuga wo guhinga ariko ngo uwo mugabo yari yaraje mu bitungo ya papa wanyu yari yaraje urumva yari yavuye Nyanza aza yendaje kuba ku gikongoro barabana hanyuma rero biba ngombwa yuko ngewe tutari buze gukomezanya mama urumva imbaraga zari zimaze kuba nkeya aturera anagemurira umutware yongeza ngamva mvuga ngo urukundo ni ikintu gikomeye cyane yagiye muri umutware ahasiga ndavuga ngo yahasize ubuzima bwe bwose ahasiga amaraso ye yose arakora yari adufite anagemura buri wa kabiri ajye muri Nyanza hanyuma bangombwa ko ngiye mbona bitari buze gushoboka buriya umwana yaribwa n'umubyeyi umwe hari ibintu bimwe bitajya bishoboka cyangwa se niyo barirwanye ari benshi hari ukuntu bigenda imico bidatandukanye umuntu yakibaza ngo niki mu byukuri cyatumye ugenda urumva wari umwana wa mama wawe noneho niwe wari ugomba gukundwa akaza uri n'imfura kurusha abo ngabo ba papa wawe just uwo mugabo nyine wa mama wawe bivuga ngo ntekereza ko abo ngabo ahubwo aribo bari kuvuga ngo turarambiwe ntitwaba hano ntibadufata neza wowe niki cyaguciye intege mu byukuri ya ntago mvuga ngo cyanciye intege cyane mama ubwo yari afite ahantu navuga ngo acishuro muri ibintu byo gucishura kuko urumva ubuzima bwayo maze kuba butoya ibintu mitungo papa yasize ntago yari ihambaye cyane ariko yari imaze no gushira cyangwa wenda n'uwo mugabo yari ashatse yarabuze amahirwe hanyuma nibwo yazanye n'abo bana ngewe njya kuba aho mama yajyaga ajya guhinga mu mirima y'abantu wayishinzwe ari inshuti yenda tuvuge yenda nk'umuntu w'umukire aramufashije kuko tubonera umugisha mu bandi tegeye mama byabaye ngombwa ko ajya gucisha urunyiri kugira ngo ajye abone uko dutunga anajye no kugemurira uwo mugabo kuko yaramukundaga kandi byarumvikanaga hanyuma rero uwo mama aza kumbona turi benshi ariko nanjye urumva yenda sinari nkishijwe muri mutwe yenda nanjye ntago nari noroshye yenda twagiraga amahane tugira tugira ibibazo ego ntago arukishijwe hanyuma rero uwo mama aza kumbona aranyikundira arampamagara arambwira ngo nimurerere umwuzukuru wari uhari umwana we w'umwuzukuru wari uhari w'umuhungu we turakomeza urumva nabavuyemo ngiye mpita njya aho ngaho mama yakoraga yasaga mu gitondo aje gukora imirimo tugahora mwari mwabyumvikanye umubyeyi yagusabye ariko mbere yaho gatoya nibwo nigeze gucika mama nigeze gucika mama ndagenda kuko nabonaga ubuzima bugoye turi benshi biratugoye burya abantu batariranywe ni ikibazo gikomeye cyane hanyuma ndibuka ko nagiye ahantu hitwa mu Rukondo ndagenda njya gusaba icumba ahantu icumbi bararimpa baranyumva ndibuka ko nakoreye amafaranga 300 ku kwezi impinga narahinze biza kwa ngombwa ko mama aza kunshakisha arambwa imyaka 10 imyaka 13 imyaka 10 11 kuko urumva navuye mu rugo mfite imyaka 12 hanyuma rero njya gukora ahantu nkazajya nirwa njya kwikorera ibijumba ndagira ingurube ariko si igihe gito ni igihe cy'ukwezi mama aranshakishwa kuko hari mu gace kiwabaza kumbanaza kunsubiza mu rugo nibwo rero yari ndashobora ko yaraganiriye n'uyu mubyeyi atendura umwana ndabona arimo agenda nani aranga kubana n'abandi nibwo rero umubyeyi yangiriye mu haransana hari ibibazo abana bajya bahura nabyo nk'abo baba bavanzwe gutyo badahuje urumva n'abana b'abahungu basanze abana b'abakobwa urumva ari nk'agakobwa gatoya nibita nkabona k'inzobe gatoya ku nka y'imyaka 11 ha buryo bajya bashaka kubasambanya ntabwo ibyo bintu byabaga oya ntabwo byabaye ahubwo twararwanaga ugasanga turarwanye imico itandukanye kutumvikana yenda ubushobozi bw'ibyo kurya n'ibikeya yenda barabiriye ugasanga burashwa niko mama akabakunda akabakunda rwose agadushata umwe bwe ariko akumva urumva nayo ifite yenda ni ikintu kitwa yenda ubugome kuko nabonye papa ukuntu yego birashoboka nta turezi noneho nkagira n'akantu ko mu mutima kubera ko nari nzi ko abantu biga twiganaga kuri uwo musozi n'abo bandi muri famiye babashyize abashakiye imyuga barabigishije njye ako kantu kabaga kandi ya ariko yenda mama ntakamenye ariko numva afite ikintu cy'ubugome mu mutima wanjye kuko nanjye atanyigishije cy'uko papa yapfuye kuki yazanye abandi bana kuki abazanye iwacu ibyo byose byarashobokaga yego hanyuma rero nibwo yenda baganiriye n'umubyeyi aranzana
hanyuma umubyeyi arandira afata nk'umwana we arandira mba nk'umwana we rwose igihe cyarageze agira ikibazo ajya kurwaza umuvandimwe hanze nkomeza nguma aho ngaho yarafite abana nawe yarafite abana ariko bakomeye ba mu mujyi wa Kigali ariko bakazajya baza kundeba n'umutware yari ahari bakazajya baza kundeba mba nk'umwana mu rugo aramfasha igihe kiragira rero arababwira ngo nibanzane mu mujyi wa Kigali nibwo naje mu mujyi wa Kigali gwarufite imyaka ingahe narifite imyaka nka 17 gutyo yego ndabyibuka twageze ku giti kinyoni yari hahandi bava mu modoka babakiranga muntu ayo bigeze banyaka ni kera ya ni kera ndashimira imana imana ishimwe haleluya hanyuma rero nibwo ubuzima bwakomeje ariko mama hagataho ngaho nubundi urumva naye ngifite ubugome kubera ko mama uwo mugabo waje kumufungura mujye muri imyaka 10 hanyuma mama biba ngombwa ko nawe amujyana ajya kumubwira ati nawe ngo tujye kubinyanza ngo icyo gihe yavuye iwacu ku gikongoro ahita ajya kubinyanza mama ajyanye na murumuna wawe ajyanye na murumuna wanjye rero murumuna wanjye nawe ahageze kuko yari afite abana benshi urumva yari afite abagore ngira ngo batandukanye ntabwo bari batandukanye nibwo murumuna wanjye nawe hamunaniye murumuna wanjye ahita ajya kwa murumuna wa mama ajya kuba kwa nyina wabo icyo gihe rero byose byagendaga bimbikamo ikintu cy'ubugome hanyuma mama numva ndamwanze numva nanze mama cyane ndavuga kuki atatureze kuki atagira gute ndiho naje gusobanukirwa nkimara kwa kimwe n'umukiza naje gusobanukirwa ndamubabarira numva hajemo ikintu umwe murangi ajya kuba kwa nyina wabo urumva bwari ubuzima bukomeye ubuzima bukakaye ariko mama nawe aza kugira ikibazo ntiyagira andi mahirwe yo kongera kubaka umugabo akamukaramukubita ntiyamwitura nk'ibyo yamwituye mu byukuri yarazi ko azamwitura nk'ibyo yamwituye ariko ntiyamwitura nk'ibyo yamwituye mama rira ba mu buzima bubi cyane nkazajya ncayo nkajya kumusura bisanzwe ariko numva mfite ubugome numva ntamubabarira numva mufitiye umushiha numva mwanze nyuma yuko umugabo afunguye yaje kubyara abandi bana yaje kubyara baje kubyarana abana batatu apfa abana babiri hasigara umwana umwe n'umurumuna wacu turamukunda cyane turakundana cyane hanyuma ariko yaramukubise cyane ariko nkabona mama arimo aragenda yangirika niyo mpamvu numvaga nta muntu nakunda niyo mpamvu numvugaga ikintu kitwa ababyeyi numva rwose batambamo genda no gushaka ari ikibazo kuko nabonye mama ibintu bamukoreye mama ari umuntu munini ari umuntu rwose ufite imbaraga gukora ariko akimara kubona n'uwo mugabo wakamukubita cyane ariko mama akabiceceka ari ukuntu umuntu aba mu ishuri rye akavuga ati ibi ni njye wabyitereka mpagarare nceceke ntuze kuko nabo ndibubwire baranseka mama rero byaje kuba ngombwa ko n'ubundi atongera gushake n'ubundi ushaka urongera uramunanira asubira ku gikongoro ntabwo yasubiye ku gikongoro yabayeho Inyanza famiye z'uwo mugabo n'abaturage bari bazi ukuntu mama yagiriye neza uwo mugabo akababwira ati nacyo zo bamuha inzu yiberamo n'ubundi akundaga kwihingira ariko imbaraga niko zagiye zishira yego ariko ibyo byose niko nabyumvaga bikambikamo ikintu cy'ubugome uri umukobwa uri aho ku myaka 17 ibi byo gusenga utabyitaye ntabwo nasengaga ariko numva nkunda Imana nsengera amatorero gatolike nabo tubana rwose basenga ariko mbitse ikintu kitwa ubugome urumva nta burere mu byukuri nahawe yego nta burere nahawe nta rukundo rwabye ko najya neva nkavuga ni ndunkunda ntawankundaga numvaga nta muntu nkunda nkakira ibyo niheza nkumva nta muntu wanyumva ko hari abantu bahita bidroga akanywa inzoga akanywa amatabi akajya mu busambanyi se cyangwa mu bindi ntabwo ibyo wowe ya inzoga twarazinywaga kuko nakuraga aho ngaho mu kazi ko mu rugo muri iyo famiye inzoga zihari narazinywaga narazinywaga musiteri nkazinywa inzoga zitandukanye nkazinywa ariko nkakora akazi ko mu rugo yindi kintu cyo kuvuga ngo cyuburara rige navuga ngo sungo ntwite najya hehe nuvuga ko ibyo byose famiye zanjye nta famiye fite ese namujyana wa ku mugabo wa mama kandi barashwanye rero hari ikintu burya kigwa kundi isuka kuvuga ngo kingi cyari cyo ntakiniramo rero nibwo nakomeje urugendo rwanjye muri muna wanjye yego bikigari komeza urugendo ndihangana nkora akazi ko mu rugo bangombwa yuko ntandukana n'abandi ya famiye nyivamo numva ndayihaze numva ngomba kuyivamo ariko zari inzira zo kugira ngo nkizwe hanyuma njya mu zindi famiye nkora akazi ko mu rugo urumva muri abo bana aho navuye ku gikongoro kuri uwo mubyeyi bamfataga nk'umwana wabo mama mukecuru yabahaye kondisiyo mujye mumukunde nza kuvamo rero nza kuba ahandi nibwo rero natangiye nyine njya mu kazi ko mu rugo kitwa akazi ko mu rugo nkazajya ndarampetse abana ushobora kujya mu rugo rw'umuntu akaguhekesha umwana hano hanze hari abamama bashobora kutararana n'abana babo umwana ari uruhinja ukamuha umukozi akamurara nawe ukamuha amata paka
nyoko buja akabyuka mu gitondo akaba rufata ishingano zo kurera yego ishingano zo kurera ariko nkagira igikundiro abantu bakankunda najya mu mirimo nkayikura nyikunze ariko mfite akantu k'ubugome nyine kuva ko nta muntu nkunda ntaseka ah Fidele ntago najya gaseka ariko ndashima umwami Imana ryo tanga ibyishimo haleluya ah mpa mu buzima bubi mama ari kurumva nani mufite umutima mubi namwe murangeza kugira amahirwe ariko ndashima Imana yararangije n'universite yarize ari mu rugo rw'indashima Imana ah hanyuma rero nibwo urwo rugendo narukomeje nkora akazi ko mu rugo nagakoze imyaka 11 biba ngombwa rero ko ndibuze kuza kwimuka ahantu aho nahuriye na Yesu na hantu hitwa Godiari ukiri mu kazi ko mu rugo yego ana sengiraga mu rukundo rwa Yesu twari duturanye n'itorero nkumva barimo baravuza ingoma nkumva bararirimba nakunda gandi bivuga ngo ntabwo nkwiye kujya niganyira nibaza ko ejo nzabamerewe ndimo ndayikunda cyane niyo yatumye nkizwa hanyuma rero hari ukuntu abakozi mu rugo babaho uruhushya bakajya gusenga hanyuma bamuruhushya ninjira muri iryo torero mbere yuko winjira mu itorero dusubire gato mu kazi ko mu rugo mu by'ukuri tubwire nk'ibintu nka bitatu biba bikomeye ku mukozi wo mu rugo byakugoye hari cyo cyambere cyo kubura ruhetse umwana ibindi bintu ubona biba mu kazi ko mu rugo kandi mu by'ukuri bikomeye bibi bigerageza cyane nibiki ya akazi ko mu rugo ushobora gukoresha umuntu cyane akavunika ntumuha amasaha yo kuruhuka cyangwa se ikindi ukamutoteza ukamubwira nabi haraho byigeze bikubaho yego haraho byambayeho ugasanga urakora guhera mu gitondo kugeza nimugoroba utaruhuka wanaraye n'iryo joro wafuze nturuhuka ibintu nibi noneho ntunarye kuko ushobora kuba wananiwe nturye ikindi bashobora kuba batagira n'icyo banaguha utanabyemere n'uwo mugati ntiwemerewe kuwuryaho harahugira ntiwemerewe kujya kuri uwo mugati ukihangana ukabona ko ari ugutotezwa yego cyangwa se wanamena n'ikintu bakakigukata amafaranga ya wakoreye ntibayaguye nk'uko bikwiye kandi n'ibyago wabugize hagati aho amafaranga wakoreraga wayagira gute ya hagati amafaranga nakuraga urumva ko nafite murumuna wanjye nariraga kwanyina wabo narayamuhaga yenda nanjye nkaguramo amavuta sinaguraga amavuta y'izina ngo n'amavuta arenze 500 naguraga kandi nta amafaranga menshi nakuraga mu by'ukuri amafaranga ugirira impuhwe se vuga uti mama ari gukubitwa nubwo yaba atarambereye mwiza ariko reka mufashe nawe najyaga ajyayo rimwe na rimwe ari kumva afite umushiha ibyo bitatu nkabimuha ibyo biri nkabimuha ariko nkumva nta gahunda dufitanye ku buryo amara kuva no kuri uwo mugabo urumva nahise nasa nkaho nishimaho gatoya yego ariko nari narabiswemo ikintu kitwa ubugome cyane hanyuma nibwo nakira umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye mu rukundo rwa Yesu ugeze mu rusengero mu by'ukuri byari bimeze gute uwo munsi wiyumvise ute ya umunsi ni umunsi udasanzwe ntazibagirwa no mu mama w'umubyeyi yarigishije arigisha ijambo ryiza cyane hanyuma igihe kigeze ahamagara abantu bihana avuga ni ushaka kwakira umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye numva sinzi imbaraga zinteruye ntabwo sinzi uko byagenze nahise ntambuka mu bantu birumva ukiri umwana ufite isoni kumva umukozi wo mu rugo hari igihe uburwayi imyate usa nabi hari ukuntu wambaye yendi imyenda idahwanyije n'igihe urimo hari ukuntu wicarana ukavuga atari ko njyewe mpabanyije rwose nuko abandi bahari hanyuma nibwo netambutse ntitaye kuri ibyo ngibyo umwana mutoya rwose ndatambuka manika amaboko nzamura amaboko nacyo umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye ariko uwo mubyeyi ubona yasuka ubona arasura umwuka we yeruka ubona aravuga Imana muri ukumva uramukunze hari umuntu ahagarara akavuga Imana agahamya Imana iri muri we ukumva uramukunze rero umutima wanjye uhita wumva ukunze uwo mubyeyi hanyuma hari ukuntu bakira umwami n'umukiza mu bugingo bwa bamwakire bakabajyana nko hirya bakajya kubasobanurira amahame y'itorero muzaze mubatizwe mutuye hehe bakweretse urukundo murabona basigayemo uwo mubyeyi aradukurikirana aratubwira hanyuma aranadusezera mujya dusezere ngenda ndamwekera ndamubwira nti mama ntinagukunze iyo ngeze aho ngombwira abantu ngo bajye birwanaho bajye bitinyura kuko ntago bazaho Imana izaca iyo arambwira ati Imana iguhe umugisha mama niba wankunze ndamubwira nti wambabarira kaza mu mwanya tukaganira arambwira ati rwose nta kibazo batiranaga ku wa gatatu arambwira ati nacyoze ku wa gatatu uzanze nko mu masaha 8 urumva mbibwira abakozi twakoranaga umukozi w'umuboye watekaga ngo nange nareraga umwana hari na mushiki wa bosi ndababwira nti munsi hari umuntu ndi buze kujya kureba munsi garareho umwana nyine urumva waramubikiraga ugakoresha uburyo uri buze kugira umubyeyi ntabwo yantunguye koko ntabwo yantengushye twahise duhura nibwo namusoreye ubuzima bwanjye bwose
mubwira uburyo ko nabaye ndifubyi mbese ndime ndaruka ruko umuntu avuga ngo reka mvuge nduhuke ndavuga ndavuga umubyeyi agira mose mbona bunza amarira mu maso ndamubwira ni none arambwira tumva wifuza iki ndamubwira icyo nifuza ko wansengera ariko ndumva akazi ko mu rugo nshaka kukavamo ndumva nshaka gusenga nibyo namubwiye none wanyemerera ukambira umubyeyi avuga ati nta kibazo nibwo rero yabinyemereye ndamugana none ngiye gusezera ku kazi nzaze nibere umwana mu rugo ariko hagataho murumuna wanje nawe yaragize amahirwe abonye umubyeyi umwikundira ariko hagataho ngaho murumuna wanje nawe yahuye n'ubuzima bukomeye cyane yarize ariko yiga nabi kwa mama wacu nawe ntibasa nkaho mufata neza ukuntu akajya akaragira inka agatinda gukererwa abarimu baza kumumenya bamumenya ko ari umwana nawe ufite ibikomere nawe ni umwana w'umunyabibazo cyane ntapfa guseka uko abonye burya biterwa n'ibibazo burya nubona umuntu fideli burya hari ubuzima bari abaciyemo butamwemera gukora ibyo undi yakora hanyuma nibwo rero nawe bamufashe ku ishuri aratsindwa ntabwo yari umusa ariko ntabwo yari umuswa ariko aratsindwa kubera ko yabura guko ajya ku ishuri nibwo rero umwarimu diregiteri yabuze amanota make uravuga ati uyu mwana kubera ubuzima arimo n'ibibazo ni mu mujyana undi mubyeyi aramwijyana ajya kumufata ku ishuri ahita ajya kwiga segondere ahantu ku Rugogwe umubyeyi rero baramufatanya urumva nge nari nduhutse uwo mutwaro wo kuvuga ngo ndamuririra azwiye ko ntamuririraga cyane ariko icyo nafite naramufashaga n'abandi bakamufasha ku ishuri bakamubabarira bakamumenya hariho abantu bafite umutima wo kugira neza nibwo rero ugurumva mu byukuri narabeshye nari ntarakizwa nari nkishijwe ariko ndiyeranja mbeshya amabuje na bose ndavuga ni ngiye kwiga nabonye umuntu ndihirira ngiye kwiga kugira ngo mbone imitwe yo kubana nahita ngenda hanyuma abakozi benshi bakunda kuvuga ibyo bintu yego ariko twarakishije Imana yaratubabariye amen uri hari ukuntu kuvuga se barankundaga mu byukuri mbamenyera abana mbakunda urumva nari maze gukura maze kuba mu ngo zitandukanye umaze kumenya gukora akazi nibwo rero umubyeyi yanjyanye kundi wari ku cyumweru ndasezera umukozi yarabonetse ndasezera njya kubasenga mfite n'igikapu cyanjye duhita dutahana mu rugo dutahanye mu rugo mu by'ukuri sangana umubyeyi afite abana benshi yari afite abana be batanu n'umucuranzi ahaba n'abandi batandukanye bahaba yari umubyeyi ugira neza cyane hanyuma nanjye ashyira mu bana nibwo nahageze rero aratwicaza aratubwira ati uyu ni umwana yitwa runaka aje muzamwubahe mwese muzakundane ubwo nibwo dukundanye arambwira ati shaka umurimo ukora agenda ube umuririmbyi fideli buriya bijya bigora hari abantu bajya mu mpano zitari izabo bakavuna abantu ariko iyo uri mu mpano yawe uyikora neza nibwo nagiye mu baririmbyi numva biranze kumva urumva na bwa buturage bwo kuva mu kazi ko mu rugo uri murabona nyine abana barabohora ndi abandi bakobwa bambaye neza barasobanutse bari mu itorero ni abanyamujyi mu by'ukuri yenda niba ari byo nanatinyaga ntabwo mbizi narimba nkumva ntabwo birimo bijyamo hanyuma nza kubwira mama ndamubwira mama ntibyanze arambwira ati nta kibazo reka nze nzareba undi murimo urebe ukora mu rusengero sumva wakora uwuhe murimo ndamubwira ati ndumva naba umwingizi namenya gusenga haleluya amen nibwo rero muri uko kamwanya yagiye ngira ngo yashatse amafaranga afungurira kantine ku murenge wa Kimihurura ahantu benshi niho banzi ashyiramo fotokopiyeze mbese ashakisha amafaranga ankura mu rugo numva nayo mvuze ngo umwana mu rugo ntigeze angira umukozi we yari afite umukozi we mu by'ukuri yari no kunandika nkakomeza nkaba ngo nkazajya mfasha umukozi cyangwa se akirukana umukozi uko nari namusabye kuhaba agakora akazi ariko ntabwo yigeze abikora hariho abantu bakorera Imana fideli amfungurira kantine umubyeyi ashyiramo fotokopiyeze ashyiramo amafata ashyiramo amakarita muri macyumva nari nsobanutse ubwo urumva mu gitondo nabyukaga mu gitondo nkajya ku kazi urumva uko ubyuka mu gitondo haleluya Imana ikura ku cyavu hanyuma urumva ubyuka mu gitondo urumva warabyuka gukubura uri mu mazi imyate za 11 ibitotsi birakwishe ariko urumva noneho ntangiye gukaraba nk'abandi ntangiye nagiye gusonoka ngiye ku kazi ahari hari ibiro bihita byiyongeraho ubuzima bugenda buhinduka ukuntu umuntu Imana igenda imuhindura ihindura ishusho hanyuma rero nibwo natangiye kwicara ku murenge wa Kimihurura ndasobanuka mu by'ukuri Imana ihambira umugisha ihamera umugisha umubyeyi arankunda nawe yakoraga aho ngaho yarafite akazi aho ngaho ambwira kujya mu binginzi nibwo natangiye kwinjira muri gurupe y'abinginzi nari umwana muto kuri bo
ubundi abinginzi b'iryo torero barababyeyi bakuze abagore n'abagabo nta bakobwa bari barimo kuko buri umwinginzi ni umuntu ugira ibanga n'abantu babana n'Imana baguma ku munara Imana ikababwira amakuru ibyo bagomba gusengera rero ngiye n'ubumana mu bumana bwayo yangira icyo kizere baramfata harimo ngiri muto harimo ba pastor umva nageze mu myaka 20 hafi numwe urumva harimo abagore babashumba harimo abo mama ariwe arimo nawari umuyobozi harimo abandi batandukanye hanyuma rero aransaba nange njyamo urumva yende yarabibabwiye gukora umuyobozi mugenzi wabo hanyuma nange njyamo nibwo nakomeje urugendo rwo gusenga ngenda nkura mu buryo bwo gusenga hanyuma aho ku murenge wa Kimihurura urumva nari ntangiye gusobanuka hanyuma n'umubyeyi mwiza cyane arambira ati mu mafaranga uzajya ukorera funguza konte banke populaire ujye ushyiramo amafaranga yanaya ku munsi wowe wakora ayo wabonye yose ujye ukuramo amafaranga yangana n'umubare si ngombwa ndako nawe uvuga arambira ati ujye ufata uyu mubare ugende ushyire kuri konte yawe ariko amfata nk'umwana njye mvuga ngo byamfashije nange ngeze mu rugo rwanjye hari ibyo byamfashije gibera gukuraho cyagikomere cy'urwango urumva ariko yarafite intambara ikomeye twara babagiye abana benshi ariko twese akatumenya tukarira hamwe adutoza uburyo tuzajya dusoka mu rusengero tukarindana nta muntu wajya gusigundi mwese mugendere hamwe mugerere mu rugo rimwe ntimusige mugenzi wanyu hanyuma niba ari no ku meza musangirire hamwe yego niba ari umugati musangire mu byukuri byantuje kumenya uko nange mfata abana banje ariko urumva yarafite urugamba rukomeye yari yarumvise uhamye namubwiye none akanyere ku rukundo cyane ko ngenda nibuhokaho none twagiraga umunsi buri cyumweru wo guhura nk'abana mu rugo twarasengaga buri gihe cyose umugore atugiye kuryama ariko none hari n'umunsi twaroga tukaganira umuntu wese akagira ibyiyumviro bye ariko none njye akanyita kuko urumva nengeze mu myaka 20-21 urumva nari narakuze naye nkene rero kwitabwaho ngende yabonaga agasanga amagara nyenda n'umuhungu birumvikana ariko agahora njyana muri chambre ye tukaganira akanyiyoroshyaho akambwira ubuzima yaciyemo akambwira ukuntu yubatse mu byukuri nkumva nijye ashaka kubwira yego aho kukazi rero ku murenge nahuraga n'abantu benshi urumva nari inkuze ndi umwana rwose ndi umukobwa nkuze abantu bangendaho ariko akamenya yabona n'umuntu uje muri kantire kwera ngaho hafi muri biro akamenya akambwira ati sinshaka ndashaka kugenda gukena gutya ntanansige no kukazi ntabwo nsiga kukazi niyo abonaga agiye kwansiga arambwira ati funga dutahe cyangwa ate gutahe yego ndatangira ndakura nibwo rero nize urugendo rwo gusenga cyane niga barara mu masengesho niga uko binginga numva ndatangiye ndabuhotse none atangiye kumbwira atangiye kunkura mu bya bindi bwa bugome fite kwa tuntu nabayemo nisanga mu bandi bana none urumva sinavugaga nahuraga mpekenya ntishimye ariko naratangira bihura mu ndatangira ndaseka isurira iragaruka burya iyo wageze muri Yesu hari ibintu bikuvaho hari imivumo ikuvaho hari amahoro Yesu aguha adatangwa n'abana babanje hanyuma nibwo nakomeje tugahura n'abanyamasengesho tugasenga urukundo ruraza ukunda mama urukundo ruraza urumva urukundo rwanjye ruza akambwira mama akanyoreza ajya kumusura yatumye cyane n'umukristo urumva hasigayemo duke nyine twatunina nakibagirwa nkibuka mu bintu yankoreye ariko mama kandi ajya gusura mama n'ubyeyi gutyo ndatangira numva ndishimye buri umuntu ajya akazajya kunsura nisanga mu bandi mwitorero ndahisanga urumva mba umwinginzi ariko mba umwinginzi ntangira kumunya amasengesho ukomeye cyane ndibuka ku iteraniro ryajyaga ritangira tugahagarara nka pastor yibuze kwigisha cyangwa n'undi muvuga butumwa yibuze kwigisha tukagibihe tukavuga ngo abantu bazahagarara mu nguni zinizi bigishe umwigisha yigishe mwebwe nimwe muzakora none ndatangira numva ko none no mwitonda amenyekanishe ndamenyekanye Imana iranza mu irantwikuruye ntangira kumenyekana hanyuma ariko nkakunda umurimo w'Imana cyane ntangira kumva aho Imana ivuga Imana ikambwira ngo nzakugirira neza numva Imana iravuga nanjye se tugahura n'abanyamasengesho ku murenge bagasenga nkabashyira muri kantine tugasenga kumva umuntu araguhanura akavuga ati ariko wa mwana we Imana izakugirira neza wa mukobwa mbonye Imana izaguhindurira amateka ntangira kumva Imana ivuga yego nibwo rero ariko nkahita nihuta kuva ku kazi nkahita njya gukora mu rusengero ngira abantu bajye bakora umurimo mwiza Imana igikora umurimo mwiza ikabona ukuntu ugambire neza nayo ikakugirira neza burya ari ibintu Imana ishingiraho ikora nkahita njya ngakora patuwareti sindindira abadiyakoni ko ari bo babishinzwe mbese nkabatanga nkabikora nkakubura nabona uko nkurura nkakubura nkakora imirimo myiza hanyuma nibwo urumva abayobozi barankunze baramenya ntangira kugira igikundiro uya mivumo kwa kwiheba kwa kwiganyira cyangiro
yenda zakara ndezi wacu zituma tutishima baratangira mbana n'abamama beza cyane nibwo rero natangira urugendo rwo gusenga cyane aho ku murenge nkumva abantu bagiye kuvuga ngo bagiye gusenga ninjoro nta kuruhushya mama urumva mu byukuri mama yabagazi ko ngiye nko gusengera nda nko ku rusengero yarandekura gape nkahita njyana n'abandi bantu nko mu byumba umva imana iravuga umunsi umwe ndibuka ko nagiye kurara hariya primatire hari ahantu primatire hari ruhurura imanuka ijya mu rwintare hafi yuriya murenge aho nakoreraga abantu baravuze ngo uraza kuharara abagabo n'abagore turaza kuza ko ara tuze guhurira ni nanjye ndabwira nti se muraza kuza ryari nanjye duhuri dupango turi buze guhurira tubaga tubaza guhurira hari akbc niturangiza nk'isa ya samwe no turi buze kwinjiramo hatabona ndatangira menya ko abantu banasenga cyane nibwo twinjiyemo nkura n'abantu banyicisamo nahantu imodoka iguca hejuru uri mu byumva cyangwa abantu bakavuga ubyumva urimo hasi fideli ijambo ry'Imana ngo nkunda bankunda abashakana umwete bazamwete iyo washakanye Imana umwete urayibona nanshimwe nibwo twinjiyemo batanga ibyifuzo ngiye ntanga icyifuzo ndavuga ni ngiyewe icyifuzo mfite niko nifuza ku Imana izampurugo sinigeze naka icyifuzo cyo kwiga ndavuga ngo ngiye ndashaka ku Imana izankuru ubukwe urumva imyaka 21 nari nyigize ndashaka ku Imana izankurira ubukwe kandi nkatandukana na mama neza kuko numvaga nzatandukana n'uwo mubyeyi gwa hari nk'umuhe mwaka aha hari umwaka 2002 ngira ngo na gatandatu 2007 hanyuma 2006 ngira ngo 2006 mu kwa 12 niho naraye muri ubwo buvumo ntabwo nzabyibagirwa ahubwo wasangaga 2007 nibwo tubanye turasenza Imana ati surashaka umugabo meze turumva navuze abagabo batandukanye na singombwa mvuga abari mu mvuga bije mbese sinigeze nisondeka mvuga buri muntu umwaraza ngo ndashaka umugabo w'umwarimu navuze abasirikare mvuga abantu batandukanye mvuga mbese ari ukuntu ukora numva nashizemo n'ukora umunambwe ati se wazatse umukozi w'Imana umugabo umwe ntago nzamwibagirwa Imana izamuha umugisha kandi izamuha uburame buri iki twishije nuko twibagirwa batugiriye neza ariko iyo ufite umutima wo kwibuka Imana iguha umugisha hanyuma bafataga nk'abana baransengera barambwira ati Imana uzamuha urugo rwiza uzamugirire neza uzamwiteho uzamurwane mbese banyaturaho amagambo akomeye ndibuka Imana yampaye ijambo rikomeye muri Yeremiya baribuka ariko avuga ngo nzakugirira neza nzakugenda imbere hataringane nzaharinganiza ngira ngo muri Yeremiya yego nibwo twakomeje urugendo ndakomeza ndasenga ntangira kumenya uko abantu basenga ntangiye kumenya uko abantu barara ku gicaniro bagasenga bajya mu buvumo byose ndabimenya umunsi umwe rero aho ndi buze kuvuga ngo ari naho nahuriye n'umugabo wanjye n'umubyeyi umwe twajyanye gusenga ahantu ikinyinya urumva nari ndimo nkura ariko Imana inyemereye ubukwe njya gusenga ahantu ikinyinya ku mukecuru w'impumyi yo muri ADPR ariko yarahumye mu buryo bw'amaso y'umubiri ariko mu buryo bw'umwuka yararebaga yari impumyi ariko mu buryo bw'umwuka areba ari wa mubyeyi ureba utagira n'ikintu gitumuhisha yego hanyuma hari mu mugoro nabwo nakurushya mama ngo ngiye gusenga ndagenda ndasenga turahura twinjira mu cyumba arahantu binjira ahantu urukarabiro barukurengera ngo barabizi umuntu akihana sanga ahantu barimo barihana benshi uwavaga mu cyumba ukihana ugahita ujya muri salo aho twakuraga amasengesho nanjye ndihanye Imana ingiriye neza ndatuye nanjye ibincumuza ukundi ninjiye mu cyumba hanyuma rero aho niho nahuye n'uwa house wabaye umugabo wanjye turahura arigisha musore ndamwibuka arigisha rwose igishwa ku ijambo ryitwa Esteri numva ndafashijwe fidele ndafashwa no amanuka umukobwa yitwa Esther ukuntu Imana yamugiriye neza ukuntu umuntu yari ifubye ariko Imana ikamugirira neza ndafashwa fidele ndafashwa buri hari ukuntu umuntu avuga Imana imurimo Imana igahita ibyo ibyo ni mavuga bikakuryohera ubundi uvuga Imana neza Imana ihagaraye muri wowe ihita igaragara hanyuma arigisha ndafashwa fidele aho ntihari harimo nuko wamukunze oya afite kuvuga ngo kumukunda yise mukunde navuze ngo mana yise mvuga ijambo rivuga ngo mana uzampa umugabo nkuriye uko niko kuri mu mutima wanjye narabivuze ariko bitewe nuko yigishaga ariko bitewe nuko wumva udifite twa karande ukivuga ngo wabonaga kuze mu byukuri numvaga kwenda afite undi bakundana hanyuma yego ndashimira Imana ubwo yahagije kwifuza kwanjye hanyuma rero nibwo twatashye
turazamukana yaratuye hari nyarutarama nange ntuye kugishushu ubwo bangombwa ko dutegera hari haruguru kwa muganga ikinyinya numva nkuri umugisha wo kubategera urumva nakoraga ku murenge nayo ifite amafaranga mu byukuri ndabwanye ndashaka kubakoraho umugisha nkabategera kuva mu hari yakuva ikinya yari note y'ijana kurendi kumwe na wa mubyeyi n'umukobwa we nawe ari kumwe na mushiki we babana aho ngahi wabo nawe ndabategera aravuga ati Imana igumbe umugisha ari kufata nomero yo nk'umukozi w'Imana ndabwanye mukozi Imana Imana igumugisha nagukunze n'ukuri watubwirije neza urumva nari ntangiye kuhoka ntangiye gukunda abakozi b'Imana yego hanyuma ariko naho ngaho Imana ihampa amasezerano irambira ngusangirira neza impa amasezerano menshi nibwo rero nundi twakomeje turakomeza tuvugana n'uwo mukozi w'Imana nabwo nenze ko azaba umugabo wanjye mu byukuri hanyuma ubwo niko nisanzura nikomeze neza niko ntangiye gucya niko ntangiye gukaraba urumva ndasobanutse umuntu ukora ku murenge wa Kimihurura nahuraga n'abantu benshi cyane aba bantu bakomeye baza kureba none noteri niho yakoreraga buri Imana ishaka gukora ikintu hari ukundi kuntu ibigenza mpura n'abantu bakomeye cyane muri makino narabuhutse urumva hari service ubamo bikagusaba kugomba gucya bikagusaba kugomba kwishima bikagusaba kugomba kwambara neza cyane umva ibyo byose nyine iyo service nari ndimo yagombaga kutuma ibyo byose byuzuza hanyuma nibwo dutandukanye hashize nk'imisi nk'itatu umukozi wo mu rugara twiba anyiba imyenda anyibye imyenda nza guhamagara wa mukozi w'Imana ntabwo ni mukozi Imana ni ukuri baranyibye uzansengere havuga ati ni ukuri Imana iri mu gihugu cyo mu jihugu gari imyenda aransengere ati muri gitangaza Imana izakiremo nibwo rero Imana yaje kuko uwo mukozi tuza kubona imyenda yanjye aho ngaho mu baturanye aho yayisize barayima cyo mpita mushimira n'Imana iguhe umugisha rwose wakoze tumenyana gutyo numva nandi twigeze tumenyana turakomeza turamenyana n'umukozi w'Imana ni muri cyagiye cy'ibihumbi bibiri hari hamaze ku ibihumbi bibiri na karindwi yego nibwo rero dukomeje kuvugana bisanzwe nk'umukozi w'Imana nkanamubona mu ndirimbo za Theo tirurira umukozi w'Imana yaratubwirije hanyuma nibwo umunsi umwe ngo yagiye gusenga kanyarira ubwo ninjiye mu rugendo yende rwo ko ngiye gukora ubukwe nibwo yinjiye kanyarira nibwo ngo yagiye kanyarira ariko ngo Imana imubwira yuko ngo bazamuhumanya ariko atazapfa nibwo rero ngo yavuye muri iyo minsi itatu yajyaga gusenga buri wa gatatu buri wa gatanu nimugoroba akazava ku cyumweru mu gitondo ajya mu materaniro urumva mu byukuri bari abantu basenga za kanyarira ubuvumo za dogani mbese gusenga imisozi abantu basengeragaho yari igihari usibye ubu ngubu babivanze nyine na leta nayo ikashyiramo imbaraga kugira ngo ikumire ibi birimo bibi nibwo rero arampamagara arambwira ati amakuru yanyu ni meza kuko nuko z'Imana guhamagara avuga ati nararwaye ho wararwaye ndavuga nizaza kugusura mu byukuri njya kumusura yaratuye hano nyine utaramo nange ntuye kugishushu ntabwo wari ufite umusore mukundana abasore bari bahari urumva bari bahari ndivuga ko ari n'uwari uhari umbeshya ko akijijwe ariko adakijijwe agasengera mu itorero ariko abeshya urumva mu byukuri nayo ifite umubyeyi ugenda suko batari bahari iyo myaka yanyimiraga gukunda mvuze ngo ntabwo nakundaga n'abambeshya bari bahari benshi abubeshya nabumva nawe ukunze ariko batari muri kuri muri gahunda y'Imana ariko ndashima Imana ko umuntu usenga Imana Imana ntabwo imutakaza n'umusore nawe nta muntu yari afite wawuhe umugabo wawe yera bafite nawe yera bafite iwe yumvaga namufite rwose yumva ko ari we azashaka hanyuma ujya kumusura yanjye kumusura masanga nabandi benshi urumva ni umusore waruzwe akorera Imana azwi bavuga ngo ni umuhanuzi kwa kundi uvuga ngo ni umuhanuzi urani muro yitwagwa mu rukore nabagira ubwoba bwo kuvuga ati ngiye gusura umusore ndi genye nubwo yaba oya ntabwo ibyo nigeze mbitekereza urumva yabagi wabo ntabwo yabaga muri sha ntabwo yikodeshaga yabagi wabo ntabwo yikodesha yabaga kwa nyirarumewe urumva ni wabo yabaga hanyuma turamusura abandi kuko tutari twahagiriye rimwe abandi barataha turahasigara narambaza ati se mu rugo iwanyu ni hehe ndamubwira ngo ni ku gikongoro yeye nawe none uhari ku gikongoro iwabo ariko uturere turatandukanye yo ndamubwira nti yo uzakira Imana iguhe umugisha ariko mushimira n'ukuntu yanansengeye ndamubwira rero ko nakundaga abakozi b'Imana ariko none nkakunda umva aho Imana ivuga urumva yari yaduhanuriye ndamubwira ndashaka kuzambira musaza wanjye nanjye nkakubwira mushiki wawe kina kibazo Imana iguhe umugisha ndamusezeraho ndataha hanyuma igihe kiragera umva yari afite ndu buhanuzi bwe yashaka kubaka rimwe arongera arantumira bari bafite icyumba cy'amasengesho kiba kwa gatanu kirirwamo bakanararamo urumva ngiye ntabwo nayikwirwamo kuko nayifite akazi
aza kuntumira mu mugoro banza kujya yo njyana n'undi mukorwa n'ifuti yange twabanaga muri uwo murimo wacu ku rusengero mama ntabwo yagiraga ikibazo cyo kongera gusenga ndangije nibwo niwe wihanishaga aho ngaho iwabo ndatambuka nange ndihana arandondora cyane ariko ambwira amagambo akomeye mwuka w'Imana mugirambwa ati nuramuka utivumbuye kuri Imana zakugirira neza ambwira ukuntu Imana izanyubakira urugo rwiza imbwira ukuntu izangendesha impa amasezerano menshi cyane irambwira ati mu muryango wawe uzaba umuntu ukomeye cyane wo guhanurira ariwe mugabo wawe ariwe mugabo wanje ambwira ibintu byinshi cyane mwuka w'Imana umuntu arambwira ibintu byinshi cyane arambwira ati mbonye agira iyerekwa ryangira ambwira ati mbonye ndagenda twinjira muri icyo cyumba turasenga ariko icyumba kirimo mwuka w'Imana fideli hariho abantu bakorera Imana hariho abantu bavugana n'Imana hanyuma turanyije ndataha mu gitondo ariko ubwo nyuma naje kumenya ko umukobwa bakundanaga nawe yari arimo aho ngaho ariko nawe tuziranye ari wabo ari iwabo ari uwacu nawe ku gikongoro ariko bisanzwe ariko mu byukuri uwo mukobwa yenda iwabo bari bakize tuvuge bari bakize tujye twemera ariko nuvuga ngo uriya mwana ni uwo mu mbyeyi yego haleluya amen Imana ni nziza hanyuma rero haratwerekeza turatanka nk'abantu twagiye kumusura mu cyumba kwa kundi umukozi w'Imana herekeza abantu araduherekeza turatandukana ubwo twakomeje kugenda tuvugana tumenyana ariko aza kwakira ubuhanuzi nyirumba ko yari yarishyizemo ko bazabana n'uwo nguwo nani muri cyagihe umuntu yavuga ati nge ndi umuvuga butumwa nkeneye iki burya rukuntu uvuga ngo uwo ndi we aranyemerera gushaka uyu ngira ngo urimo urabyumva ushobora kuvuga ati njyewe ndi fideli ariko fideli ngomba gushaka umugore wize ngomba gushaka kibitewe n'icyo yenda yes ufite buri munsi agira condition kandi kuvuga uti ukuntu meze birabinyemerera yenda yego we yaravuga ati njyewe ndi mfite izina mfite uko ndi umuhanuzi yego yaravuga ati njyewe ndi umuvuga butumwa ndi umuhanuzi ntabwo nigeze niga ariko ufite umwuka w'Imana biranyemerera kuzashaka umugore wize ukora nange nkazajya mvuga ubutumwa ubwo ibibazo nyine byo kurya no kunywa yenda no kwishyura bigakemuka nkakorera Imana gusa ni muri cyagihe byarabaye kandi hanyuma nibwo nicyo kigero cyabo bumvaga ko ariko bikwiye ariko ngo yasenga Imana ikamubwira ngo ntabwo uriya mukobwa mukundana ari bagenze barabimubwira yenda Imana iza kubacira yabwira baranashwana cyane avuga ati ngiye oya nzashaka uriya Imana ikamubwira ngo uzashaka umugore utarisa amashuri yo mwisi ariko ngiye nigishije amashuri yanjye ariko ntabyumve rwose n'umugore anyere rero menda mukunda cyane akamubwira habayeho ngo kana ko gusigana avuga ati ngiye nzashaka uriya avuga ati washatse uriya kishaka uriya ariko avuga ngiye urumva yari yatangiye kuzaku yenda kumbona ntumira ku rusengero yenda hari ukuntu umusore agukunda cyangwa se akakwerekana wowe utarubize utazi birimo bibera mu gikari hanyuma rero aza no gushwana abagenzi aza gushwana n'abagenzi rwose ati ibyo muri umuvuga ntabwo ndimo byumva barabimubwira barabimwumvisha aravuga ati ikimenyetso uriya mukobwa niba ari we umugore wanjye ariko umva yari atanambwira ko nankunda uriya mukobwa niwe ari niba ari we mugore wanjye ndashaka ko nzamujyana mu buvumo urabizi buno buvumo bwa jangwa ni pote yongo yabagamo bavuga ngo ni kwa yongwe naramuka yinjiye fideli n'ahantu mu muhogo hangana gutya hato kwinjira mu bwo n'Imana iba yabyemeye uko niko kuri kuri mu mutima ati naramuka yinjiye mpanga n'icyo kimenyetso ubwo yende yasabye Imana ariko ngene nifitiye amakuru ntegereje ko Imana izankurura ubukwe ariko nta mugabo mbona ariko muri izo nzozi agataho ngaho nkabona ngo ampa agatabo ka banki nkajya kamana amafaranga ninjyane kuri banki nkahita nyaha za nzozi ukavuga ati aba ni abadayimoni za nzozi zirarireka nyaha ariko burya inzozi zose ntabwo ziba ziturutse kwa Satani yego hanyuma ariko nkacirika nkafashika mu mutima wanjye nkabwira niba yende niko navuze ngo Imana izampa umugabo nkuriye ndangije rero nibwo tujyanye aza kumbwira ati wazaje tukajya gusenga tuzajyane kuwa gatanu nimugoroba twajyanye turi abantu benshi cyane aba mama b'inshuti ze abagabo urumva yari umuntu usenga utunzwe no gusenga Imana ntangije turajyana urumva yari afite ibanga rye mu mutima tugira ahantu twihana turihana hari ahantu kwa pasi b'inshuti hafi y'ubwo buvumo turagenda twambara avuga ati abantu bajya mu buvumo bambara imyenda itandukanye niyo mwazanye mwambara indi myenda turambara indi myenda tujyayo urumva yari azwi rwose yakinjira mu buvumo kabwa ati murokore yaje nibwo twinjira rero dukomeje ubwo buvumo abandi basigara aho ngaho kubera ko hari habana ni abandi turakomezanya kuko bari basanzwe bahazi hari amabanini mu by'ukuri batari gucamo nange nzamutse n'ahantu fideli hanyerera nzamutse ariko nkasubira hasi nkumva ari nkwaranyira n'ahantu wumva ari mu mazi ngira ngo wenda basenga ubuvumo barabizi ariko Imana irashaka
angongeza ngo hashura kubaza kavuga ati se muvumo niho babonera imana gusa buri muntu wese afite uko ashaka imana ye yego ah ndangije rero nibwo nange naje kusinzi imbaraga zanyijijemo ntabwo nzizi nkubwiye ngo ninjiyemo nange nishudutse ninjiyemo nazamutse ninjiyemo ariko kuburyo namaze igihe mu gatuza hanjye kuburyo sinigeze mbyereka mama ko ari kumaze gise wabaye iki nibwo rero ninjiyemo urasenga imana igira ibyo imubwira urumva imana yavuganye nawe byinshi yari muzi abantu baramuhanurira ndabyumva ariko numva uko bamanura kuko sinari mbyita ibyo bamuhanura nangira ambira ko ije kunkorera uko ije kungirira neza imubwira byinshi bikomeye kinyetso wakibonye byinshi yamubwiraga ariko we n'imana ibafitanye uko baziranye nibwo rero twakomeje ubuvumo tuza kuvamo ariko nahantu winjiragamo wabufite umwuka mu kigi sinari naramenyereye mu buvumo urumva ninjiyemo numva mbuze umwuka nihahandi umva ukumva gazi rimira gukuru ukuntu reka nkubwire Fidel hari abantu bashaka imana birangiye rero nibwo dukomeje tuza gutaha muri mwaza kuntu bibaho ku rusengero ariko imana imbira ngo giye kunkorera ubukwe imbira ngo giye kunkorera kugiye kungira neza ubwo hari mu nkomukwa mu nkomukwa tuba ari nkomukwa gatatu kuntu kwa 2007 gusa 2007 ariko birangira bigiye gushyira 2008 kuko nakoze ubukwe 2009 yego hagiye kinini twamuranye n'umugabo wanjye dukundana cyane kwa kundana bakundanye bakaza gushwana banaziranye cyane ngishima imana buri imana umugambi w'imana ni mwiza ku buzima bw'umuntu nibwo rero rimwe riraza kumbwira kwa nkunda okay asaba urukundo ndirengagiza reka mbwire abantu nibazajya bananyumva nagahite bihuta yes ashimwe wijijishaga mu bikize kandi nawe hari makano wumva ahubwo yorose oya Fidel nta mpamvu imana nigutabara by'ubigenda mu bihagararimo neza ntukerekane ko nawe nusonza uko ari kwijijisha gahita ajya kubwira undi oya urumva simbizi ko nange byagenze ariko urumva mu byukuri hari gihe urumva ubuzima umuntu agenda ava amahindurwa amateka hari ikindi gikumuntu abagezemo okay nibwo rero yansabira ukundo ariko mu ha condition ndamubwira ngiye mfite murumuna wanjye ndihirira ntabwo ndazana impamvu zo kubaka ibi byinshi ariko kuko byari mu mugambi w'Imana byaje kuba rero ariko umugabo wanjye afite amateka akomeye cyangwa n'ubuhamya bukomeye n'umugabo ufite ubuhamya bukomeye hanyuma rero aratangiye nyine aranyerekanye mu muryango ariko agataho ngaho abasore bagenze bakuraga ubukwe ukumva ngo babenze ukumva ubukwe bwanze ariko ngiye ntinya kubivuga ariko mbibwira mama kama ndamuganira umusore dukundana wasebira ukundo mama waho ba cyangwa mama w'inyana mama wahumba eh bura bose ngira ababyeyi benshi Fidele gutandukanya ababyeyi no pe ko ababyeyi bangiriye neza rero bura yaba ari uwakubyaye yaba ari n'uwakureza gukora neza buriya baba ari ababyeyi ari umubyeyi yego rangije rero arambira tuzamuzanye ndamubwira nti uzaze kudusura mama kurebe araza arabasura baraganira avuga ati nta kibazo birarangira na mu byukuri umuntu wakunze urukundo urumva rwajemo kumukunda cyane tavuganye se birashoboka bitewe n'iyena nabwo abuze umuntu yararimo hanyuma kirashoboka kugiye kunkorera ubukwe ariko imana yacu ni nziza nibwo rero anyatsa urukundo ndarumuhaye dupanze ari ibintu byo kubana umva nari gifite na urumva navuye mu kazi ko mu rugo njye kumunye urumva nari ntarasobanuka ngo menye uko bataha ubukwe uko bigenda neza ariko imana yacu yagutabaye igutabaye nibwo rero muri icyo gihe cy'ubukwe ariko ngise nakunda kuvuga cyane ko ngiye gukora ubukwe ndavuga nise buriya aramutsanya nzi ufite ubwoba ko uri bubengure yego kuko nabonaga abagenzi bangiye cyangwa se nabagenda nabandi numva bimurigenda bibye 2008 ikuntu tugiye iwacu numva nayo yaje iwacu arangije nyirika famiye ze ariko yaratwaninye rutaramo ahantu yagiriye ubuhamya amateka imana izana kumuhindura andi mateka nibwo rero twatambuka ariko nkabona abantu baranyitegereza ariko hagata imana iza kumisha ubuhamya bwe cyane bw'ibintu yaciyemo cyane menya bikeye ko yacijwe ariko sinamenya amateka ye cyane ni wacu yendira yabahisha kuko ishobora kuyo nza kuyamenya yena ni wacu akamenya yenda nari kwanga ugasanga umugisha wanjye rimwe na rimwe hari igihe umugisha uca ku bantu nibikeri yarakoze bikomeye byari gutuma ya afite ubuhamya bw'uko yakijijwe yari umujura cyangwa se n'umunyamahane buri wese burya akizwa afite ahantu yakijijwe kubita abantu yego uyu muntu wese burya abafite uko yakijijwe aho imana yamukuye ariko ndashima imana n'umupasteri n'umugabo mwiza cyane ukorera imana hanyuma nibwo rero twakomeje ubukwe buraba
turasaba barakwa ariko nkabona abantu benshi barabara barandi bankatiriza uko bandiye babikaga ariko naho namateka umenya ari ibiki simenya ari ibiki kombe mugabo akanyujije yego ariko afite amateka wumvaga iyo babikubwira wari kumubenga birashoboka yenda nari kugira ubwoba kandi ari umugisha wanjye kuko buriya ntazagira ukwesha ari igihe iyo utasinze cyane cyangwa bitari mu Imana umugisha w'umuntu ushobora kugucika kuko niko kuri birangiye rero birashoboka yenda ko byari no kubana imvururu cyangwa yenda nkananga n'ibiki byose simbizi uko byagenze ariko Imana yifite uko yabikoze niho naje nyine no kumenya ubuhamya bwe cyane tumaze kubana ariko sanga yanyigishije byinshi ubwo rero Imana yankoreye ubukwe mane ankure yubukwe inkure wumva ntarasobanuka cyane nkimara kuva nyine muri ako kazi ko mu rugo urumba nago nari natanu ubukwe muri icyo gihe ndi ku munsi umwe umuntu umwe aramubwira ni umugabo ushobora kutagutera ubwoba nawe urumva nawe yambereye umubyeyi pe urumva nubwo nari mvuye mu biganza by'uwo mubyeyi twamaranye imyaka ibiri uwo mubyeyi urumva nari ntaraho nari ntaragera cyane wari ukiyubaka yego nari nkiyubaka umuntu umwe aramubwira ati ariko buriya uriya muyayu uramushaka azakumarira iki ariko warabiceceka ariko Fidele nareba muri icyo gihe muri abo bakora ubukwe urumva nari ntangiye kumenya ko ndi fiance we akaza yanjyana mu bukwe bagenzi be bakoze ubukwe tukajyana se ko numva wari ufite ubwoba waramukundaga yaguhaga kiye nyine cyabya bya bindi by'abavuga butumwa n'abanyamasengesho bya Yesu azaza gusa oya Fidele yarankundaga ariko kubera ubuzima nge numvaga ndimo na nazakarande zituma umuntu hari uko Imana abona ugatuma wifata ukavuga ngo ariko Imana yabikora urumva mu by'ukuri ubuzima aho nari narakuriye ninjiye muri Yesu aravuze urumva Imana irimo iragenda ihindura amateka nkahita mvuga nisi umuntu kwiyakira biragoranye yego kwiyakira biragoranye tujye twemera buriya hari igihe ubwira umuntu hari igihe tubwire natwe abakozi b'Imana tugashuka nk'abantu ugasanga umuntu abigiyemo ntijuje inshingano ze yamenye ko Imana yamutabaye ariko we ntabwo arabyumva ubyo umubabarira abakeneye kwiyakira abakeneye kwiyakira ya hanyuma ariko numvaga mfite ubwo mvuga n'ejo yazambega nabivuze byagenda bite akandi none urumva iryo ni ijambo nari numvise bamubwiye ariko ntigeze arimbwiye ariko umugenzi wundaza kwimbwira ambwira ati uzi amagambo babwiye runaka runaka yabwiye uyu nguyu ati buriya muyayu uzamushaka kumarira iki ariko mu by'ukuri mu gihe cy'ubukwe nataha ubukwe nkabona mu by'ukuri koko bagenzi bashatse abagore beza abagore bize umugore w'umuganga umugore w'umwarimu umugore usubuza usobanutse ariko ndashima Imana itareba nk'abana babantu. Amen. Haleluya. Amen. Imana ntireba nk'abana babantu. Imana kandi sinzi ikishingiraho ikora. Imana yo mu bumana bwayo bayihagije. Hanyuma rero nibwo nange nkavuga ko kwa mugani ndahabanye ariko ako kantu narakumvise barakamubwiye ariko we ntiyagira icyo ambwira. Kari mu mugambi w'Imana. Hanyuma tuza gukora ubukwe 2009 2022 z'ukwa 8. Natwe dukora ubukwe bwiza cyane Fidele. Mama yari yaje w'Inyanza. Ya niho mpise nkubwira ko umutima wo kumubabarira wahise uba cyane noneho. Turabatumira famiye zanjye ziraza. Kuko bigeze batante bigeze kumbura ngo ninze mbiwe kubura gusaza nari mfite ndabaga ntago nge naba ntago bandihiriye amashuri ntago nshobora kujya kubi wabo. Ni ibera handi yatandukanye. Hanyuma rero nibwo twakoze ubukwe bwiza cyane Imana ikambura nzagukorera ubukwe urumva nagiye mu byo gusenga Imana nzagukorera ubukwe nzakugirira neza kumva si Imana uzankora ubukwe mu mujyi wa Kigali mu buzima nabaye mu mubiki mama urumva yari umukozi atumira abantu ku murenge nari nzwi mbese ubukwe bwabwiza Imana Fidele Imana yanzaniye abantu hari abantu bakoze akazi ko mu rugo bagutahiye ubukwe yego nare nabatumira rwose bararantwerera hanyuma rero nibwo Imana yadukoreye ubukwe mama urumva famiyeza mama araza famiyeza wacu ziraza ariko mama bisa nkaho bimurenga mu gihe yabona bani turimo twasabye ndi muri dote akibaza kabgase ubukwe ararira ndibuka ararira ariko za kubwira tata avuga atari ko uriya mwana wanje buriya zuba kandi yarazi ko ngifite ikintu cy'ibibazo azikwenda wa mugani yaduteye n'ibikomere ukuntu atanatureze biranga kandi ndamwumva mu by'ukuri yarakiri muto yagombaga gushaka hanyuma rero Imana idukoreye ubukwe bwiza cyane yadukoreye ubukwe bwiza cyane Imana iritahiriza Imana urumva yari umuvugabutumwa numva nayo nta kintu yarani kwa kundi wizeye amasezerano Imana irakora ariko Imana kuko ari imirimo myinshi Imana yari yagiye imukoresha asengera abantu bakabohoka abantu bakabona ibintu barafatanya ubukwe barabukora natwe badukora ubukwe ntabwo wigeze ugira amahirwe yo kuganira na mama mu gihe uri gutegura ubukwe
Urumva mu byukuri nabaye nari ntangiye kumukozwa imana niho nge nateye intambwe ndagenda ndamuganiza turaganira birarangira cyane nkunda na mama cyane nda mama cyane ndamukunda cyane kuko nera mubabariye muganira niki cyagukoze ku mutima cyatumye mubabarira cyane oh icyankoze icyankoze ku mutima urumva twajyanye ikiganiro nyuma yuko ninjira njya mu rugo urumva nageze mu rugo biba ngombwa ko nyine ngomba kujya gusura mama ariko icyankoze ku mutima naho nari mbonye imana ishyize naho nari mbonye ukuntu imana inyubakiye urugo naho nari mbonye ukuntu nakijijwe kwa kundi bagenda bavuga ijambo ry'imana ugenda ukizwa ndavuga nishingiye ku bintu imana yankoreye ishingiye ukuntu uyu mubyeyi yandeze akaba nkoreye ubukwe shingiye ukuntu itore shingiye buri hari ukuntu uhita ubabarira ubumana bugahita buza kubera imirimo Imana ikoze nibwo rero nakunze mama cyane nkunda mama cyane Imana yampa umugisha mu rugo rwanjye nange nkumva ngomba kumuhaho nkumva ngomba kumwambika nkumva noneho mpita numva nshaka kumurwanira ishyaka urumva si hari n'igihe nacaga inyanza ngiye gukikongoro cyangwa yenda ngiye kurira muri umuna wanjye simusure ariko numvise ko ndwanira ishyaka mama ngumva kumva ko hahanda aba ibyo mbonye umugisha mu rugo rwanjye ngomba kumuhaho niba ari umwenda ngomba kumugurira umwenda ndavuga nireka mu rwanira ishyaka yego wa muntu uvuye mu rugo uvuye mu bikomere utaraniyakira ugifite gutinyatinya wa mugabo wawe wumva ati ninge Imana yakorera ibintu ngibi ngibi dushisho y'ikuntu ukigera mu rugo byari bimeze ya nageze mu rugo urumva mu byukuri afite wababyeyi bose famiye ye kandi yarakishijwe yenda gukomera yarafite Kristo urumva mu buzima yenda busanzwe nta byamirengera afite ariko yarafite Kristo kandi yenda no muri icyo gihe yarazwe ukuntu abantu bavuga ngo kubera iki urahamanye basore bagenzi bari bo babimubwira rero nange narwanye ishyaka Fidele ndwanye ishyaka ryo gusenga urumva no kumurenge mama twaye nahise mbireka njya byo mu rugo njya mu rugo rwanjye niyo turufu yo nyine wari usigaranye yo gusenga ya nari turufu yo gusenga umukozi w'Imana bavuga butumwa kabuhariwe arongoye umuyaya urumva bagomba yego namagambo avuga yes namagambo avuga ariko hagati nubwo yavugwaga nawe bamuvugaga andi bavuga ati reka turebe bazi ubuzima bwe reka turebe ko uriya mugore esaza kuri kote ye hari hariho amagambo no kuri kote yange hari hariho amagambo azahinduka yongera abe kwa kundi abe kwa kundi iriya nzobe ihinduka igikara urasubira azamutunga hari igihe dukizwa katurera muri ya mateka ya mbere anya mvumva nge nahise ndwana urugamba rwo gusenga ariko harimo nako kantu k'umuntu amubwiye turi amuye yakumara iki none habamo nakandi kantu ko kubona ko bagenze bagendanaga koko bashatse abo bagore bize bakora ubona ko ngewe wa mugani ndi umwana kuri wo mpabanyemo hanyuma nge narwanisha tukira hose muri iyi myaka 12 mu maranye nyine ntago yasubiye inyuma ngo yongere ukakundi ndashima imana ako mena majigo aya oya ndashima imana Fidele ndashima imana kuko igihe cyose ni imana yampaye impano yo kubaka ingo z'abantu buri gihe cyose utabaye wabaye umugore ugahora ku munara nuko imana ntabwi kubabaza ntabwi kubabaza imana ishobora byose hanyuma ninjiye mu bihe byo gusenga imana ninjiye mu bihe byo gusenga ndasenga hanyuma ubwo nayo yarafite isezerano ry'uko naramuka akoze ubukwe imana izahita imufungurira imiryango akaba umuntu ukomeye urumva muri byukuri muri bino bintu by'Imana habamo n'ibyiciro nkuko yenda tuvuga ngo ikiciro cya mitueli uri mu cyakanga no muri ibintu by'Imana habamo ibyiciro hanyuma kandi kwizera na amaboko atagaragarira abana b'abantu nibwo rero ubwo urumva yaravuye muri famiye ye yarabwiye Imana avuga ngo ngiye nzava muri famiye yanjye ngiye kubaka ntabwo nzamuri geto hanyuma ubwo niko byageze hanyuma nibwo nahise njya mu bihe byo gusenga Imana numva ndabikunda gusenga ariko bitewe n'ukuntu akunda gusenga n'ukuntu ashaka Imana nange ngenda mwigiraho numva mama mvuye mu biganza bya mama ngiye mu biganza by'undi muntu usenga urumva ni amahirwe hanyuma nibwo yamonye igihugu kimwe ajyamo agira urugendo tukimara kubana ngira ngo hari yashize nk'amezi nk'abiri tubana hanyuma ndanashima n'Imana yise nk'urubyaro muri amezi abiri nayise nsama ndabishimira Imana hanyuma nibwo nafashe numva umwuka arambwiye ati fata umukiye kuri imbere y'igitanda uwushyire ahantu muri salon manje ujye usenga nibwo ninje muhe byo gusenga numva nta kazi nari mfite nawe yari umuvuga butumwa
numva ko ngize ishyaka ryo kumusengera mana umpere umugabo umugisha ruko umuntu yatu yaragiye mu kazi yaragiye mu vuga butumwa yaragiye mu vuga butumwa nibwo rero yagarutse turakomeza turasenga dufata umuso wo kwa kabiri tuzajya twirirwa tudusenga ngi nawe dusenga imana ariko mu byukuri imana irahemba ibintu by'imana ibigenze muneze imana irahemba numva ntabwo twabuze ibyo turya imana iratangira tuzamura hahandi yasebeye hahandi yatambukaga akavuga ati ni mwandi imyenda wa mujura naje icyo dukundira imana yacu haleluya ni imana ihindura ibyanze guhinduka amen hanyuma ariko nanjye mpaka nsigura ko umuntu udafite akazi azadutunga urumva ari byo nibwiraga ariko mbona ibintu biremeye tubaye heza turariye urumva iyo wubatse urugo ubukene n'abandi baza mu rugo ntabwo wabirukana bashaka kufasha bwo kwa bashaka turabana tuba turi benshi dufite umukozi dufite n'abandi baba mu rugo dufite bagenzi be nabo babanaga muri ubwo butayu baraza babiwe hanyuma n'ukuri turabana mbona ibintu bigenze neza turakomeza turasenga Imana Imana ikamubwira ngo nzaguha inkoni y'ubushumba ndakuzamuye ndakwaguye nibwo rero twabyaye umwana wa mbere tumwita Debora turakomeza turasenga ariko nkomeza kubona ibintu akora mwigiraho gusenga urumva buri wa gatanu yahitaga n'undi akomezaga n'uzo kujya gusenga tukajyana dukunda gusenga turasenga Imana iduha amasezerano Imana iravuga Imana itangira kugenda idutwikurura ituzamura urumva ituro twari twasengeyemo niryo nawe yisabiramo umuyobozi abo kuvuga butumwa nange none nkomeza wa murimo w'ubwinginzi muri iryo torero urumva nagendaga tuzamuka niko za mpano ze afite agenda amenyekana niba yasengeye umuntu Imana iduheyemo igikundiro turumvikana hanyuma rero nibwo yaje kuba pasiteri ari imiko nange urumva Imana itimindura izina mita mbama mama pasiteri haleluya Imana ishimwe cyane Imana ni nziza mukozi w'umuhanga ni Imana ikura ku cyafu Imana ihindura amateka urumva muri bwa buzima butari bufite ishusho nabayemo urumva urwego Imana ngeshejemo iyi Imana yacu fidele ntireba amashuri ntireba imiryango Imana ishimwe kandi navuga ngo abazi Imana yabo abo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutware umuntu yakibaza ngo ni biki kugeza uyu munsi byakugoye cyane mu rugo haba mu bana cyangwa se no mu rugo bisanzwe ya twarabyaye numva Imana yaduhaye umugisha rwose w'abantu tugeze ku mbyaro ya gatanu nibwo twagize ikibazo mbyaro ya gatanu nkunda kwivugaho cyane so kuzi n'indwara yenda kurwara bibaho kurwaza bihuru mba twararwaje tugeze no ku mbyaro ya kane umwana ageze mu myaka nk'itatu ari ku ishuri yaje kugongwa numva cyanguye mugonga imodoka mutira mugonga amererwa nabi cyane tubona ko ibintu birangiye ariko Imana yacu duhora imbere tubona umwana wacu Imana imugiriye neza arungiye abaye ntabwo umuga yasigaranye Imana yamukuye nkuko Satani yaragambiriye ko agomba kumeneka impyiko ariko dusenze Imana ikora imirimo n'ibitangaza Imana mvuga nabonye Imana iramurinda Imana ishimwe urumva muri ibyo byose nda n'urugo ruhora rukaguramo ibintu ntibigende neza ubuzima hari ishuri ry'urugo ubuzima bw'ishuri bibaho hanyuma ngeze ku mbyaro ya gatanu rero niho handitseho amateka akomeye cyane nibwo nabyaye umwana ngeze mu mezi abiri tubona umwana yavukanye umuga ariko ntitwabimenya umwana ararwara cyane ageze ku mezi abiri aho kugira ngo umwana akure ahubwo akagenda asubira inyuma ntitwabimenya rukuntu ushobora kubyara umwana mutoya nza kuvuga ntibure ibyo byose ko ari imbyaro ya gatanu kandi yenda abana yenda buri ariko bisanzwe ndi kugenda nkura yes ariko tukona umwana arushaho kumenirwa nabi ariko gataho ngaho tumujyana kwa muganga baza kutubwira ko afite ikibazo afite ikibazo cy'umuga yavukanye kandi barabimbwira ndibuka ko dogiteri yampamagaye n'abaganga ba mama bageze muri batatu banyisha zana mu cyumba barambwira ati wihangane bamba hafi barambwira ati wihangane umwana wafite ikibazo ashobora gukira ni hagati yo gukira ni hagati yo gupfa ariko buriya nta muganga ukubwira ko ibyawe bizanga ariko birashoboka ko yazagenda ariko nta cyangwa yenda nta nagende banyereka abo bana bagiye bafite bwari ubumuga se bugaragara inyuma gara umuga busa buragaragaraga ariko wenda buri dogiteri yapimye twabonaga ari umwana ugenda unanuka cyane
tukabona urimi rurasohoka tukabona amaso situzi ukuntu ameze uko ari magenda kuri ko agenda yikunje ukuntu aba nk'ahari debile yeye nundi ni debile n'umbwa bwa debile none hano kumva amagufuka ntayo mbese ukumva yavutse nda hari ingingo zituzuye wakurana ku trigongo rw'umugongo kumva ntare mu kumva ni nka plastic ukuntu ya hano hano wakora ukabona none wabona n'uturenge ukuntu numva mu byukuri ngiye nahuraga muhishe sinafite kibazo umva ameza bidi abantu barambiraga ntuzaza kugusura ariko wagatangaho twari tunafite n'ikibazo Imana yimaze kumbwira mbira ngo umugabo wawe agiye guhuha n'umuyaga ngiye kongera kumusubiza reka Dawidi yimitswe yari imitswe asubira mu ishyamba Fidele uyu muhamagara uravuna w'Imana iyo mpamvu mvuga ngo abakozi b'Imana niba ukorera Imana hagarara mu muhamagaro w'Imana ahari kano ugeze kumaze nambwa ati sinagwa yasubiye inyuma buramu byukuri nasanze umugabo wanje ari mu muhamagaro nge ndimo mwinjiramo rero umva na wugiyemo yari abantu bafatanyije umwe afata undi akamufata suko ntashobora kugira intege nke suko umugabo wanje adashobora kugira intege nke ariko ikiza ni kumuntu amenye ko agize intege agafata undi Imana ishimwe amen hanyuma nibwo rero batubwiye icyo kibazo ariko narasengaga Fidele urumva ni muri bwa buzima buzima bwa bigeze ubwa bwiza ariko twongeye twinjiyemo buri ariko mu rugo haza umuyaga ukabona ibintu birashize utazi uko bishize ariko njya mvuga ngo Imana igucundi gushaka mama mvuta nokore ubukene bwarinjiye umugabo wanje ibibazo yenda ntaza kuvuga impamvu detail uko byagenze ariko umugabo wanje umpamagara wanje uramusungusa yego ndibuka ndahantu ibintu byabyamba banabuze kumvuga Imana ndibuka ndahantu mu itorero ryitwa Bethlehem nibwo umuhanuzi yarambiye ngo umuyaga ugiye kuzunguza umugabo wawe ari kuzihangana nyuma y'uwo muyaga nagiye kona mbona umuyaga uramujunguje ariko nta muntu wigeze umufata ariko nyuma y'uwo muyaga n'uwihanganira Imana izaguha ibihembo by'agakiza ndashima Imana hanyuma umuyaga kuko arajuzunguza umugabo wanjye ukene burinjira ibintu bibukundi ibintu biba nabi uko ntabitekerezaga niko byagenze ariko nubona ubukere ukabona burinjira ya 500 ukayabura bikangombwa kuba mu buzima bukomeye cyane hagatongo nabaye mu buzima bukomeye nyimara kwinjira mu rugo Fidele ubuzima bukakaye ubuzima bugoye ubuzima njya mbwira ngo nkabagana ngo bajye bihanganirana ubuzima bw'injiye umuyaga urinjira yenda byari gutuma hagataho ngaho umugabo wanjye ntandukana nawe ariko kuko Kristo atubera amaso bigeje akuna ari kunanirwa nkamubera ikiraro burya rukuntu ushora umuyaga winjira mu rugo umuntu ntarye ngo ahage yenda urashaka kwambara nka runaka ntanyurwe ariko Imana imbije amwe ngo ndaguha nguhaye kunyurwa muri ibyo bihurumva twari turi muhe bikomeye tunarwaje n'umwana hanyuma biza tuza gukomeza tuba ikibagabaga ndabyuka kumugabo wanjye arafite urugendo rwo kujya mu murimo w'Imana mujye mubanze iby'Imana muri mwe ngo ni mujya mu byanjye nanjye nzaza njye mu byanyu twinjira mu bitaro aburi cyumweru kimwe ngo ajye mu gihugu kindi kuvuga ubutumwa turicara nkabe twagase udasiga umwana ndamubwira ntariko buri yuramutse ugende ukoreye Imana kuko ari igihe nagiye nkabona akorera Imana yivugira nkabona Imana idukoreye igitangaza ndavuga nti buriya uyikoreye ukagenda ukayivuga buri Imana yakunye akadukoreye igitangaza twibukiranye ibitangaza Imana yagiye ikora kuko mwa ariko umva mu byukuri niyo ufite ishingano Fidele buriya hari ukuntu uvuga akavuga atenda mu rugo mu byukuri uyu muntu aramutse abaye umushumari kuko ari warutunze urugo mu byukuri ntabwo byagenda neza yego hari ibintu tutajya twemera kandi nge nkunda umuntu wemera kandi guca bugufiya numva mu byukuri niwe wari ufite umugabo ibintu byose numva mu byukuri n'umuhamagaro nari ndimo n'amavuta yanjye Fidele rwose nari nkirirwa ariko afite ishingano amenya abana kwishyura umukozi kutugaburira ibintu byose hanyuma nibwo byagenze gutyo nyine umuyagura muzunguza ariko nibwo Imana yampaye imbaraga zikomeye nibwo Imana ntekereza ko yafunguye byishuka ku buzima bwanjye ajya gukora umurimo w'Imana kwa muganga nange nsigara kwa muganga kamamagara se umwana namutse atenda bona yaramutse neza ariko umunsi umwe ataragenda buri buke agenda umwana asa nk'adupfira mu maboko urumva bari banyihanganishije bambwiye ihangane pole ariko numva afite imbaraga z'uko umwana wanjye azakira nibwo rero yagiye mu murimo w'Imana tubona umwana umunsi umwe niho nayivuze ngo umwana ashize mu mwuka naho ni bombone yamufunze bajya guhamagara kuri bombone yabaga yahoraga ari muri bomboni
ntabwo yaryega ntabwo yumvaga yahuraga soho y'ururimi mbese Fidel usibye nge wari waramubyaye mu nda yanjye na papa we twamubyananye ariko twumvaga ko nta wundi muntu waza kureba uwo mwana numvaga binteye isoni urumva yari arazwe mu byukuri bagateka tujye gusura umwana wo kwa pasteli nkasa nk'umugani wambaye ntunamubwire ko azaba ngo ari kumwonsa ntabwo namwonsa urumva ntabwo yarashowe gukura ibere urumva nakandaga amashereka muri bibero nka mu umubyara se waramwonkeje ari umubyara naramwonkeje ari muzima ariko agenda asa nkaho agenda asuye hasi iki kibazo tuza kukibona tugeze mu mezi abiri byari ibintu bikomeye cyane ikibagabaga narasaze nsa nkaho ndwaratoma ndasenga abantu bakabona ko nabaye umusazi nkashaka imana nkajya kwa masasu muri abutayu ngashaka imana ngenyine Fidel nashatse imana ndayibona iyi imana tubwira abantu iriho iyi imana tubwira abantu irakiza iyi imana tubwira abantu iratabara hanyuma nibwo umugabo wanjye yagiye mu murimo w'Imana ariko hagataho ngaho umwana mupfiriye mu maso twari dufite n'undi mukobwa n'inshuti yacu waje kutureba arangije tumutana umwana mugabo arasohoka nyine yegama ku gikuta ntabwo nzi ubwo yabyatekerejeho nanjye mpita niruka nkasa nkaho mbaye umusazi kugira ngo umwana adapfa buriya umwana ni ikintu gikomeye Fidel nibwo rero tugiye kunatora umwana arongera azanzamutse nibwo yagiye mu murimo w'Imana amara icyumweru nsigara kwa muganga ariko akavuga ati Imana irakora imirimo mu byukuri nawe muri ibyo biterana harimo akoresha ibiterane Imana ikavugana nawe Imana ikamuha amagambo amuhumuriza ariko ku giti cyanjye nk'amaso y'umuntu nabonaga umwana atazabaho ariko hari harimo abanyamasengesho basengera bakavuga ngo uriya mwana azabaho haleluya turashima Imana igizura iyi Imana irazura Fidel aho wabonye ibintu byapfuye Imana igira ibihindura bizima hanyuma rero nibwo rero bampaye tasifiye ku Gikanombe ariko nyine nafite ibanga ryo gusenga baganga bahumva baranyihanganishije bananyitayeho ariko mba nk'umusazi Fidel ndibuka ko hari amajoro abiri nacomoye umwana mucumuramo ibyuma ko akunda abaganga basinzira bagiye kuruhuka numva sinzi imbaraga zinteruye njya kwibutsa Imana nakoreye Imana ihindura amateka urumva amagambo yari menshi umva twari kwa pasteli bamutanzeho ibitambo umuntu wese yumva amagambo atandukanye ariko iyo wumvise amagambo ntugera ku ntego ariko iyo ufashe amatwi yawe cyangwa n'amaso ukavuga ngo mpanze umusaraba w'Uwiteka Imana ibana nawe Imana ntabwo igikorera mu kavuyo nibwo rero mfashe umwana mushyize mu mugongo wa mama bari baraho ngaho najyaga mbona nkabona abana barapfuye baje ari bazima ukabona barapfuye wa wundi wanjye wanze gupfa no gukira mama ganza yari yaranze gupfa no gukira hanyuma nibwo ndibuka amajoro abiri namushyize mu mugongo mwibye abaganga ndagenda manuka ikiba ndavuga ni ninyura hariya hari ahantu abasekiti baba bari kuri gate kandi nashaka kujya muri ubwo butayu bwo hepfo hantu ikibagabaga hari ubutayu buri hari hafi iyo uciye kuri moroge hari ubutayu buri hirya cyane jaride irimo nibwo navuze nigira inama nshumura umwana mushyira mu mugongo abo mama barandi baganavuga ni mumva barire ko bari bazi ko ndi umugore wa runaka bari banzi benshi tunarwaje ndavuga ni muntu ari meze nk'umusazi numvaga ko nta kimpumuriza numvaga ko ari umusaraba wanjye ndangije ndabwira nti ndaje ese uramutse ndamugana ntabwo mutwaye mushyira mu mugongo urumva abandi bamuma nabo b'abanyamasengesho bahise bansohokawe mushyira mu mugongo siniteye ko abaganga yenda bari buzi bakanamubura bita mushyira mu mugongo siniteye ko kandi ari muri bomboni umwuka umukoresha ari wo muri bomboni ibyo sinigeze mbyitaho nahise nkata ahantu imbere yaho mpita ngenda njya mu butayu ndabyibuka muri ubwo butayu murume mukimo urumva ninjoro haba hari ikintu ndasenga mbwira Imana nti Imana ngarurira umwana murengerere mu gitangaza hindura ubuzima ariko umva nayo ifite n'igikomere cy'uko numvise ko kwa mutanze ibitambo ese nabo bari abantu basengera abandi se bikagenda kuriya Imana ijya yemera ko ari ibintu bitugeraho Fidel mu rugendo ijya Imana yemera ko ari ibintu bitugeraho ariko kugira ngo bizaturemere amashimwe Imana igucundi gushaka amavuta kugira ngo izaguhamya bw'ejo hazaza uzafashisha abandi hanyuma nibwo mpagaruka nkongera nkamucumura n'ibyuma nayo maze kubimenya Fidel nasigaga umwe nari nabaye nk'umusasi nkagenda kwa muganga nkasengera abantu mbese nkakora imirimo myiza numva nshaka gukora ubuze urushinge nkari umuha ubuze iki nkakimuha nkumva babandi banjye muri urumva ariko nirindaga ko ari abantu baza bakazakamureba haryamye kuriya ariko batahansanze batante bakaza kavuga ati mwana wa runaka simbizi n'Imana buri munese hari igihe uburyo urwaye urembye nta wukubwira ngo urarembye yahita gusonga ariko babonaga ko ibintu bizarangira narasinze Fidel nashatse Imana kandi narayibonye bamatasifiye yo kujya I Kanombe ariko umudogiteri umwe arambwira ngo ufite ubushobozi bungana gute mubwira uwo ndi we
arambwira ngo ariko no mwana iba rufite amafamiye mwakamujyanye muri Afrika y'epfo Fideli Afrika y'epfo nabonaga nta bushoze Haleluya iyo ngeze aho ngaho numva ishimwe ari byubushye mu buzima bwanjye bamatasifire yo kugikanombe kugira ngo bazamujyane indera ariko abanyamasengesho basengeraga bakambwira ati dukeneye uwo mwana igica Imana yavuze ngo umwana azakira no gusenga Yes ashimwe ntabwo uwo mwana azakirwa namase ntabwo azakirwa azakizwa n'imbaraga zo gusenga nta kindi kintu kizakiza uwo mwana Imana ishimwe cyane hari igihe satana ajya ashaka kutwiba fidele akatwibira abana akatwibira abagabo akatwibira abagore kandi hari imbaraga z'Imana Yes ashimwe cyane zizura Imana ishimwe nibwo ubwo bampahita sive ku gikanombe rambwira ati witegere imodoka ambulance zari zabaye nkeye hanyuma nibwo navuze ntigenda taha ngira umuntu turataha nari ku mugabo aje kuducira ambwira ati tujyane ukambwira ndambwira pasa ndumva naniwe reka mbanze tuzamujyana ejo nta kibazo gihari okay buri umugore yavuze ateje mu gitoro byo kumujyayo si nge nageze mu rugo Fidele nahise ndabyibuka ko nahise ntegura icyumba cy'amasengesho igitanda cy'amaseye igitanda cy'abakisugwa nese ngifungura ngikora mu bitashyina mu mukeka nasenze imana urumva muri Isiraeli mu byukuri twasenya muneko bitavuga ngo hari igitanda uno mwana araryama hano ishyira amatura hariya ndyamisha umwana buri musengesho wese razaga gasenga imana ikavugana nanjye kambira ngo nzakugirira neza nubwo burwayi bw'uwo mwana bwari n'ubuzima bukomeye twari turimo ubuzima bugoye Fideli hari igihe ugeraho kubera ubuzima ishuri ry'ubuzima abantu bakakwitaza ugasigara wenyine ariko ntabwo uri wenyine uri kumwe n'Imana haleluya ndavuga Imana nabonye niko amagambo ari niko ibibazo niko bavuga reka turebe byinshi byinshi mu buzima bwanjye nagendaga numva ariko agataho bitewe nibyo numvaga n'ibikomeye numvaga by'amagambo numvaga nzaba umugore ukomeye numvaga nzaba umugore w'intwari ngasenga nsanga n'ubundi ndavuga ngo uyu mugabo wo gusenga ntuvuna ntugoye ntuzangura kuko nabyuka gasa 9 z'ijoro ngiye guheka umwana rero niba ngomba kubyuka saa 9 z'ijoro nkanasenga ibyo ni ikintu menyereye hanyuma mwamukese cyo giye base hari ikintu yafata twamucyuye urumva yaratangiye kugusa nkava kuri bomboni ahumeka baramumpembe rusanzwe ariko harabaye imbaraga z'amasengesho urumva abaganga bamaze kumenya ko nsenga mu byukuri abaganga n'abana beza cyane bakanyemera akazi umunyamasengesho agasenga tukahararana ryabanga ryo kumwiba nkamujyana mu butayu Imani kambi ukumva umuntu yuze nk'umukora kambi atubuka uwiteka avuze dufite Imana ivuga. Haleluya. Utemera kwivuga simbiza ariko ngene nemera ku Imana ivuga kandi ikora. Hanyuma niko yagendaga uko dusenze niko umwana ubona agendaga rurakajisho. Ariko uje abaganga b'ishuti zanjye bakaza kunsura bakandeba bakavuga ati uriya mwana ntabwo azabaho. Ubu nyuma ni umusore mwiza cyane aho bavuga ati tubonye twemeye Imana. Hari abakijwe kugwa uwo mwana. Hanyuma ubuzima bugenda ari gutyo dukubitwa n'ishuri ry'ubuzima. Dukubitwa n'ishuri ry'ubuzima n'umutware wanjye ubuzima buradukubita Fideli. Uvuga ngo umwana yaje gukizwa n'amasengesho. Yaje gukizwa n'amasengesho turasenga yenda n'ubundi uhamya nzavuga ukuntu ubuzima bwa muzima ibyo nzaya ngenda nigisha muri ngo nzaya ngenda nshiramo sungo ngo reka mvuga ukuntu umwana Imana yamukijije turakomeza tugenda dusenga twabanye n'umwana imyaka 3 n'igice dura twikanga ku rupfu ruzaba. Urumva imyaka 3 n'igice yagendaga asa ariko agendesha agenda nk'inzoka. Urumva nta rutirigo ngo yarafite. Ariko nasenga Imana ikavuga ngo nzaguhagurukiriza umwana. Kubera ko ufite byishu uzafashisha abantu. Simbyemere. Urumva umwana nta nubwo yanabonaga. Urumva yasuraga ururimi yari debile ijosi rigwa gutya. Utuno twarikunje ariko kwa kuno umuntu agenda se ugasanga rako reka nkubwiye buri ushura gukikira umwana ugashuduka yagenze buriya mu bumana bwayo ushura guhagatira umwana ntumenye ko yakuze kubera Imana hanyuma rero acira inkonda nahoraga muhishe numvaga ko mpora muhishe imyaka 3 n'igice akiru imyaka 3 imyaka 3 n'igice ari hasi urumva haraho wagena ukamwegamisha ukabona hari akantu ku munsi kabaye ukabona hari akantu yenda uba abashije gukurura ariko ugahora wikanga urupfu igihe kiza kigera ku myaka igenda itandukanye niko yagendaga akuruka nk'inzoka akarya yararyaga ariko ubwo wumva nta kuvuga wankoraga umwamitsi ufite kugira ngo abone uko akuruka wumva agasanga bene nyina ariko Imana ikambwira ngo ubona bene nyina bagenda niko na wazagenda Yesu ashimwe cyane rimwe ukabona ntabwo yarebaga imirari ntabwo yabashaga kureba Imana irambwira ngo impumuriye umwana
nza gushuduka umwana yarahumutse mundi hari giye agenda gukabona sa nkasekuye igikuta kwerako atabona rero tubana n'uwo musaraba wacu mu byukuri ndashima imana ko ngo hagati yomvuze ngo habaye imana hari igihe ingo zigera muri ibyo bibazo ugasanga yenda n'umugabo aragutaye muri takanye mutangiye kugusubiranamo ndashima Yesu hanyuma nibindi buzima twari turimo n'ubundi buhamya burebure rero tugenda dusenga imana ikambwira mba umuntu usenga mba mu ishuri ryanjye urumva iyo wageze muri icyo kibazo uriheza no kuvuga ngo ujya hukenewe Yesu ujya hukenewe cyangwa se n'ugukeneye akaba ari wugusanga muri ibyo bihe hari abangiriye impuhwe hari abampetse hari ababanye nanjye hari nabavuze kandi ntago nabarenganya ni ibihe narindi nuva ngo ibyo cyarageze umwana aranahaguruka aragenda mudasubiye kwa muganga oyi rwose igihe cyarageze turasenga imana noneho ngeze ku mu 2010 2020 mbebwe imana yambwiye ngo giye kumpundi mwana nditotomba ndavuga ngo ariko mama umpaye umwana mbese nayizanye ibibazo byinshi irambira ngo ngiye gutinda mu rugo rwawe ngwinjiyemo ngiye gutinda mu rugo ngiye kugukorera igitangaza kizatangaza abantu bose nibwo natwise ndatwita urumva umwana aracyakamba kamba n'ubuzima bwose n'ubuzima bundi mu rugo turimo bundi vumwihariko hanyuma nibwo nabyashye mbyaye nabye mu kwa gatandatu 2021 hanyuma nibwo ndibuka amazi cyumweru ariko mfite isezerano ry'Imana abantu bazaba gasenga Imana igiye kwakura ibitangaza Imana ibakiriye neza turabyara tubyaye hashize icyumweru kimwe ndabyuka narindi muri shambure naryamyemo papa yari ari hanze ariko tumaze imisi twumva ibintu ariko nako tumaze imisi turi mu bihe hari igipo yagenda amufata akamusengera urumva twamusengera gatumunanura urumva hari umuganga yavuze ati mujye mumuzana basi muri kino urumva nabwiye abaganga ngo ndende abagana igiyewe umwana wanjye Imana izamukiza urumva twari tuzanye n'abaganga bamwe babizi nabo kuko bazi ko Imana ikora ariko twumvijwe tugira ngo ntimuzamujyane no muri kino urumva twamusengeraga tukamusengera numukorera massage tukamusengera nkare mu mugongo nkare mu ijosi papa we nawe agafata akarema agasenga mwese aya magambo twatura Imana irayumva usaba abantu bajye batura ijambo ryiza mu kanwa kabo nibwo rero mu gihe kimwe ndabyuka ari nk'umasaki munana ashyira saki na papa yari ari kuri telefone ari hanze umwana aryamye kwa kundi abana baryama nyuma se bashike bari bagiye bari barimo bakina tugiye kunatona umwana aramanutse nge nari ndi muri shambure amanutse asanze papa we mu rugo papa ahita yikanga numva ahagaze yemye haleluya iyo ngezeho ngo ndi wubyumva avuga kuri igipindi ariko kubabizi no kubabibonye rimwe na rimwe tujye tuvuga imana twabonye rero nge kuvuga ibi ngibi niko nzi ko hari ababibonye mu maso yabo hari abamfashije kurwaza uwo mwana hari ababonyeho ageze hanyuma imana iramuhagurutsa urumva ariko yagiye akura rutari bya byuma yabayemo kwa kundi ubu imyaka ine arayigize nibwo arimo yarahagurutse neza n'umusore mwiza cyane ndaga kumukora ifoto atangiye aravuga urumva yakoze rutari urumva uburwayi bwa yamezi yarwaye urumva ntabwo angana n'abana barwaye nibwo atangiye ariko umwaka utazajya ku ishuri ndashimye Imana Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwe icubahiro. Izo ni imbaraga z'Imana. Imana irambira ngo ngukoreye igitangaza. Fidele imbira ijambo rikomeye. Irambira ngo nkuri inzu mu ruho witeka kubera kuzankorera. Nkunda gukorera Imana. Yesu ashimwe cyane. Ukorera umwana w'umuntu mwashwa na gato yabikarangira. Ukorera umwana w'umuntu akaguha ugasinya kontara. Kontara yarangira akavuga ngo kontara yararangiye. Ariko uyikoreye Yesu neza araguhemba. Irambira ngo nkuri inzu mu ruho witeka kuko uzankorera. Ugende ubwire abantu banjye yuko nkuri imirimo n'ibitangaza. Umwana wanjye yapfuye kabiri mubona rimwe isadahari uhunda hari mbona ibintu byarangiye. Iyo mvuze rero imbaraga z'Imana niko nzi kwaho Imana yahuye. Imana ishimwe cyane. Imana yampagurukirije umwana aragenda. Iyo se barimo batembera bose papa bamukurikiye bose baragenda iyo bamuherekeje cyangwa bamperekeje na warimo. Abashikibe iyo bagiye ku ishuri abatwazi bag. Ndashima Imana nabonye. Ndimo ndavuga Imana nabonye Imana ihindura amateka. Iyi Imana irakora niba yizeye. Imana ishimwe cyane. Turimo turagana ku musozo ufite ubuhamya bwiza kandi bukomeye. Rura rugendo rwose ubungende kuhita mfata urugendo ruva ku Gikongoro kugeza uyu munsi haba mu rugo Imana ishimwe yarakoze cyane naye amasomo wakuye mu buhamya bwawe Mama Debo amasomo ni uguca bugufi ni uguca bugufiya ikindi
no kwiyoroshya cyane guca bukwe n'ibivuga kwiyoroshya cyane kandi kuvuga ko Imana irimo kumva ko nta kintu Imana idashoboye yego no kuvuga ngo imbaraga z'Imana ejo hari Imana ikora igere no mu buzima bwanje ntago nge natunjamo naho wambira ngo ikibazo kirakomeye nita nkubwira ko cyoroshye buri ya fideli Imana igifata idafite ishuri kabihishusho buri hari igihe tujya mu buzima bw'umuntu tujya tubona ibintu bimwe bibaho ugasanga umuntu aravuga ati iki kibazo kirakomeye cyane buriya umuswa iyo giye kurya igiti ntabwo ureba uburebure bw'igiti buriya umuswa uraramikora ibure bw'igiti umuswa yitugira ubwoko akavuga ati ntacyo ndiye ariko ntabwo ujya wita ku burebure bw'icyo giti yitihera munsi akavuga ati nimungana umunsi giti nzakinyiganyiza bishatse kuvuga ngo reka mbwire abantu niba hari ibibazo bibakomereye mu ijuru hari Imana Imana ishimwe Yes ashimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Ntekereza ko hari abantu bari kunyura mu buzima nk'ubwo wanyuzemo. Mu kazi ko mu rugo mu bupfubyi gushaya umubyeyi wawe agapfakara agahita ashaka undi muntu akabazana kuba mu muryango nyine utakagombye kubamo. Hari ubundi buzima bwo kurerwa ahantu hatari iwanyu. Ikindi cya gatatu hari abantu barwaje abantu igihe kinini. Bafite abantu bafite icyo kibazo bafite imyaka myinshi ugasanga umuntu afite nk'imyaka 20 ariko aracyaba mu cyumba runaka afite abantu runaka nubuhe butumwa wagenera abo bantu bagiye muri bari muri ibyo byiciro byose mbuze icyo nababwira ibizera Imana nafashijwe no gusenga ntabwo nafashijwe n'amagambo muri munsi yasaga akambwira nibafashwe no gusenga mu ijuru hari Imana ishobora byose ikiganza cy'Imana amaboko maremba ajya tugererayo amaboko y'abana abantu ajya garukira hafi ariko amaboko y'Imana ni magari Imana ishimwe tukiri muri uwo mwuka nshaka ko ariho ukomeza unasenga usengera abantu bari kugira mu bibazo bigiye bitandukanye harimo nibyo Imana ibaha umugisha ariko ari ijambo ngiye gusoma kugira ngo ndangize usenge reka dusome Zaburi ya 90 na gatandatu no murongo wa gatandatu gusa haravuga ngo icyubahiro no gukomera biri imbere ye imbaraga n'ubwiza biri aheraye icyubahiro no gukomera biri imbere ye bishatse kuvuga ngo gukira biri imbere ye gutabarwa biri imbere ye nta hantu haba Imana itagukura nta hantu heza Imana itagushyira ntabwo gukira biri imbere yo kwashangaza Imana ifite ubushobozi ni umugabo w'ikirenga abadogiteri bananirwa ariko Imana yo ntiyananirwa abadogiteri bari baranyihanganishije muri icyo kibazo ariko njyewe ngira kwizera gukomeye ngira kwizera ndavuga ngo ninizera birashoboka ko iyi Imana nabonye itabara iyi Imana cyo nyine byo nari mfite n'amateka y'ibyo hari byo yarankuye ndavuga ngo iyi Imana nigeze kubona aha nongere nyibone nsabere na buri muntu wese icyuro kiva imbere y'Imana Imana yantabarira uyu mwana nawe yamutabara njya mbona abantu benshi ababyeyi bafite abo bana bafite icyo kibazo ariko hari nabo turimo dusenga turimo tubona uko bwije uko bukeye Imana n'imigende ikoye muri bitangaza Imana ishobora byose nibizera Imana baba imbere y'Imana umuntu yagira amafaranga menshi ntagire icyo amumarira akavuza hirye ntawe kandi ikindi mvuge iyo umuntu afite amakuru ntajya tsindwa n'urugamba hari abantu bagira icyo kintu cyo guhisha umwana wakomeje kumuhisha kugeza kuri iyo myaka ahagurutseho cyangwa byaje kugira aho yakirukanye ntabwo namuhishe urumva namuhishaga ndi kwa muganga bitewe n'ibibazo twe turimo by'amagambo ariko nagezeho ndi yakira turasurwa umwaka azagenda akamureba muri iyo karisumva ntabwo nabaye muri kasiye zitandukanye agakinira aho ngaho urabiza ubuzima bw'ikigali hari ubuzima bugusaba ko icyo gihe hari igihe nigeze kuba mu buzima busaba kuba mu gipangu cyanjye ngenyine hari n'ubuzima bwasabye kuba n'abana n'abandi yego rero tusenga Imana rero amen mana dato twese uri mu ijuru mu izina ry'umwami wacu Yesu uri intwari mu ntambara turagushimiye kuri umukozi w'umuhanga mirimo yawe ni myiza kandi uyikora neza uyikora utuje kandi kugira ngo izina rye rihabwe icyubahiro nsengeye buri muntu wese mukunzi mwiza uzumva iki kiganiro hashobora kuba rwaje cyangwa rwaye ariko nsabye amaboko maremare nabonye ngo amukize ureme amashimwe n'icyo ukunda mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amagambo twumva bari menshi biduca intege biri byinshi satani n'abadayimoni bakaduca intege ariko icyo tugukundira mukunzi oh haleluya watsindi isoko ryo kuturengera wasindi isoko ryo kuturengera kandi uturengeye satani ntabwo yaturenganya hagurutsa buri muntu wese ubuze ibyiringiro abone ibyiringiro wabuze uko abigenza abone uko abigenza
mwizina ry'umwami wacu Yesu natuye amagambo akomeye ngo abashimwe naboneke natuye amagambo akomeye the passing grace ngo ineza y'Imana igaragaye urakoze mukunzi mwiza ko witeguye kurema amashimwe uko ntabari kugiye gutabara abandi ibyanze guhinduka bigahinduka bitari fite ishura mwami ukabihisura izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro yuko ucinziraho zitari ziri kandi NFO dayigira imando hari icyo ukoze ku buzima bw'abantu bawe mwizina ry'umwami wacu Yesu amen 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 turagushimiye cyane mama Deba kuko duha ubuhamya hari umuntu uri mu bibazo nk'ibi ngibi byawe wifuza kugisha inama wifuza kwa musengera wifuza ko wamunyuza mu nzira nyine nk'iyo waciye mu by'umwihariko burya ngo igikomere cyo mu Rwanda n'igikomere kigenzi cyacyo umuntu uba waranyuze muri ibyo bintu burya ababizi cyane watanga nimero yawe ya telefone ya ni 0783 78 401 ukanongere suremo ni 0783 0783 78 nanone 401 ndayoboresha kuri WhatsApp mana urahumisha nakoze cyane kandi dushimiye abantu bakurikiranye nizere ko babonye imbaraga z'Imana bumvishe ko Imana iracyakora Imana iracyafite imbaraga zidasanzwe kandi nibindi bisigaye izabikora twizere ko n'ubutahani tugutumira uzaza dushimiye abantu rero iki kiganiro ushobora kugisangiza abandi kugira ngo nabo babashe kumva ko imbaraga z'Imana ziracyahari amaboko akomeye Imana iracyakora ibiganiro bya Sinai TV biracyakomeje utarakana subscribe uyikande kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu kandi ukande kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubona notification yuko haje ikiganiro gishya ibiganiro birakomeje ubuhamya ijambo ry'Imana shalom shalom